numva byagezeho nkuraho mbinda yakataraboneka ku buryo umuntu wari we wese yanteretaga ye kone ifite imyumvire itandukanye urumva buraya bwarakataje muri njyewe numgira indi myumvire no kubera urumogi itandukanye niyo nari mfite noneho kubera uwo muhindi twabonanaga tuvuye gusambana nagiraga bakiriya benshi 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 bakantereta noneho binyiro bari kama yuko antera ibironda urumva ahubwo turaba munantera amashaba iyo twabonanye iyo tuvuye gusambana mpura n'abandi benshi none rero iyo nabaga nashomye naramuhamagaraga nishari intumeze ute se kugira ngo ambwire ngwintu ndebe kugira ngo nyine nze kugira ibironda ugeranyije ni nk'abagabo bangahe mwaryamanye cyane benshi nk'igihumbi bararenga kuko agiye sinabasha no kubabara numva ari imashini yabo baraguze ubasize nk'aha ngaha turi Nyabugogo bagarukira uri kujya wenda Nyagatare umva ndakubwiye ngo ni benshi usibye imashini njye harimo nabo ntibu kuko urabona hari igihe nk'aho twabaga aho ngaho nyine twabaga turi nk'abakobwa bane batanu hari igihe umugabo yazaga nyine uje gushaka umugore iyo yazaga rero yaraturebaga akihitiramo rero urumva aho nta mashyari yabaga hari kuko umugabo yarazaga akihitiramo yakihitiramo mukavugana akakwishyura ukajya kubona ukabona mu kanya haje undi gutyo kandi nimugoroba uri busubirehe uri bujye hehe uri bujye no muri buwate muri buwate nabwo hari igihe wamubonaga mukajya muri rogi ugahita ugaruka mukabyinira ukaza kubona n'undi muri butahe mukarara batanu batandatu urumva ntangiye kumva ko buraya busa nkaho buryoshye ntangiye kugeraho numva ari byiza ntangiye kugeraho njya kadirake ntangiye kugera ahantu hose nijyana nkisohokana nkavuga ngo uyu munsi ndasohokera noneho baba bahise inshuti bakunze Urugendo TV turabasuhuje aho muri hose mu bihugu bitandukanye aho waba uri hose wumva ururimi rw'ikinyarwanda tubanje kugusuhuza by'umwihariko abari mu mujyi wa Kigali turabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ikomeze ibane namwe mu byo murimo byose ni rwa urugendo rwacu rurakomeje buri muntu wese abafite urugendo yanyuzemo cyangwa se inzira y'ubuzima kuri kamera zacu murabona hari umumama mwiza cyane uyu mumama akaba afite ubuhamya bukomeye yaciye muri byinshi kugira ngo azabone icyo abwira abantu abakomeze hari abari mu byo yari arimo mbere ariko ubu ngubu yarabiretse tugiye kumuganiriza agira icyo atubwira tuguhaye ikaze ku Urugendo TV murakoze cyane Yesu abahe umugisha nitwa Sindikubwabo Antoinette ndi umumama mfite abana batanu ye mwakoze kuza ngo tuganire Yesu abahe umugisha kumvisha ko ufite ubuhamya bwafasha abantu twifuza kuganira nawe turagira ngo utangire utugezaho ubuhamya bwawe bw'ubuzima ariko mbere yuko udutangira utugezaho ubuhamya ubanze udusengere Mana mu izina rya Yesu Imana twiringiye ivuga bikaba Imana twiringiye itegeka bigakomera mu izina rifite imbaraga n'ubutware n'ubushobozi Mana twabonye ihindura amateka Imana twabonye irwanikanesha mu izina rya Yesu Mana warwaniriye Gideyoni muneshereza abamediyani nta kikunanira rero witwa Imana yihagije witwa ndiho uzahoraho iteka ryose Kristo ndetse tugufite nta wundi murengezi dukeneye nushyirwe hejuru ni wamamara ya masaha turagushimiye neta yatandoze vonigire turavuze ngo uri Imana yihagije turavuze ngo uri Imana ivuga bikaba turavuze ngo uri Imana ifite imbaraga n'ubutware turavuze ngo uri Imana ifite ubushobozi mu izina rya Yesu turaguhamagaye aya masaha rero reka utuyobore reka utuganze mu izina rya Yesu erega ujya kugenda waravuze ngo udusigiye umufasha urangije uravuga ngo uwo mufasha ni umwuka wera mu izina rya Yesu Kristo urangije uravuga ngo uwo mwuka wera azatuyobora muri byose mwuka wera turamuhamagaye naza tuyobore mu izina rya Yesu erega twebwe twiyoboye twakiyobora nka abantu ariko mwuka wera tuyoboye yatuyobora neza izina ryawe nirishyirwe hejuru nyemerera utange umugisha eneta yatandoze vonigirere utange umugisha kuri uyu munyamakuru mu izina rya Yesu kuko yakwemereye akaza murengere kuko uri umurengezi w'ubugingo kandi Imana turaguhamagaye kugira ngo udushyigikire mu kiganiro cyose tugiye kugirana n'abari twe tuvuga eneta yatandoze vonirivige yamando dotayini do perebinifo nyemerere wivugire nk'Imana kuko uri Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera tu
tuguhaye karibu rero ngwino utuganze kandi utuyobore mu izina rya Yesu kandi unyemerere nyiringabo umuntu wese uzumva iki kiganiro n'ukuru uzagira icyo ukora ku buzima bwe zamuhindurira amateka mu izina rya Yesu uri mu byaha zahindukira bivemo akimara kucyumva mu izina rya Yesu kuko uri Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera ngaho bana natwe muri uyu mwanya rero udushyigikira utwiteho Kristo uturengera utwambika imbaraga n'ukuru udushyigikire muri byose ni mu izina rya Yesu amen urakoze cyane ko dusengera mama yego mbiye gutangira mutubwira urugendo rwanyu rw'ubuzima uko rwagenze katubanze dusome hiri jambo yego tugiye gusoma abahiburayo ibice 10 umurongo wa 31 yego Yesu abaho umugisha rero reka dusome mu izina rya Yesu amen abahiburayo ibice 10 umurongo wa 39 niwo tugiye gusoma Yesu abampera umugisha rero ijambo riravuze ngo ariko twebweho ntidufite gusubira inyuma ngo turimbuke ahubwo dufite kwizera kugira ngo tuzakize ubugingo bwacu Haleluya. Ijambo riravuze ngo ariko twebweho ntago dufite gusubira inyuma ngahubwo dufite kwizera kugira ngo tuzabone uko dukiza ubugingo bwacu. Bivuze ngo rero ntago gusubira inyuma guhari bivuze ngo Imana yadukuye harakomeye ntago twifuza gusubirayo niyo mpamvu nsomyira ijambo. Imana yabakuranye akomeye. Harakomeye. Ye niyo mpamvu nsomyira ijambo rero iyo mpatekereje numva hakomeye numva ntago gusubira inyuma mfite ahubwo nkumva mfite gusubira imbere nkomeza nkataza ngimbere kugira ngo mbashe gukiza ubugingo bwanjye Yesu abaho umugisha bafite amatsiko yakuvuga ati se ko yaduko uri kuvuga ko Imana yagukuye ahantu hakomeye ubwo ngubwo ni hehe bafite amatsiko Yesu agaho umugisha ubundi mvuka ibugesera yego aho bita kuruhuha ndahaza hepfiyo hasi muri Shyara mu murenge wa Shyara yego rero nshimye Imana ko yabyemeye nkaza mu mujyi wa Kigali Imana irashoboye nkama rero mukuza mu mujyi wa Kigali nahaje nyine mbona Kigali ari heza nza mfite amatsiko ariko mfite ubunzanye nza hari umukobwa w'iwacu twakuranye twaniganye mu wa kane primaire hama azi Kigali akora akazi ko mu rugo ageze i Kigali akora akazi ko mu rugo ariko akavanga n'uburayi atangira gukora uburaya koza uburaya koza uburaya arangije aza mu cyaro kuko nakuze gyewe niruka nkora amasiganwa yo kwirukanka n'amaguru kera nari nzi kwiruka nirukankaga mu turere dutatu nkabu wa mbere rero akenshi nabaga mfite ibihembo bitandukanye bagiye bampembo kubera kwirukanka rero niho natangiriye kugura utwenda twiza kubera ibyo bihembo bampaga nkikoraho neza nkagura utuvuta twiza nkisiga mbese ntangira kugira imicyo mba mu cyaro noneho rero ahageze ambonye ambonye ukuntu nsa aravuga ati ariko si uri hano muri iki cyaro uhamariye umuntu usa nawe koko umukobwa mwiza nkawe iyo sura ufite ntago ari iyo kwicara hano mu cyaro niyo kujya i Kigali waje nkakwereka ukuntu tugiye gukorera amafaranga ndavuga se ubu tuzayakorera gute tuwowe ngwino ubwo bwiza ntago ugomba kubwicarana hano mu cyaro ugomba kubuzana mu mujyi nkakwereka ukuntu tugomba kubaho nanjye rero abimbwiye ndavuga ubwo buzima bwo kubona amafaranga ndumva ari bwiza kandi nawe wumvaga i Kigali ari heza cyane nanjye nari narahaje rimwe nje kwiruka noneho turiruka nk'icyo gihe bajya kutwakirira muri guest house yo mu Gatsata icyo gihe hari hagezweho cyane bagiye kutwakirirayo ubwo bwa mbere urumva nari ngeze i Kigali ariko nkitegereza umujyi nkabona ni heza nshaka kuri toilette nshaka kwihagarika turaho muri guest house noneho mbwira abaseriveri ndashaka kwihagarika banjyana kuri toilette mpageze ndavuga ati iyi ntago ari toilette umukobwa arambwira ati ni ukuri ni toilette nirakareka iki ni igisorori ntago nakijyaho arangije arambwira ati reka nkwerekere ajyaho arihagarika nyoberwa naho zinyuze nanjye ubwo mba ngiyeho ndavuga ni Kigali ni heza hano ntihagarika no ku bisorori ntangira noneho kubona umujyi uryoshye urumva rero yabimbwiraga n'ubundi Kigali naraharebye naje mu masiganwa mbona ni heza ubona urahakunze nawe numva ndahakunze nuko ndangije
ndavuga nti nzaza duhana gahunda nta telefone icyo gihe yari afite ntayo yari yazanye ariko anyandikira nimero arambwira tuzanshakira kuri izi nimero uzatega imodoka ikugeze Nyabugogo mbere urabona twategaga bategaga zino hoya ntagari bisi buno butaksi bw'Inyamirambo hari ubutaksi bwiza bw'abastari ye nibwo bwakoraga arambwira ati we nugera Nyabugogo uzatega ikugeza mu mujyi numara kugera mu mujyi kwa Rubangura uzahita utega imodoka ikugeza Inyamirambo noneho nujya mu Inyamirambo uzaviramo ku murenge wa Gitega ndavuga nti sawa byose wabyanditse nabyanditse ndaza ngeze kwa Rubangura hamwe imodoka zahagararaga taxi ndamuhamagara nti ngeze kwa Rubangura nginjiramo nugera ku Gitega uhagarare ubwire konvayeri ko usigara ku Gitega konvayeri ndamubwiye nti rero ku Gitega ndasigara tuhageze nsanga haba tuvugane ku muhanda habaga tuvugane kera hariya ku murenge wa Gitega nkivamo rero nyisanga mba nshyizemo ijana ndamuhamagaye tundi ku murenge wa Gitega ntinahageze anahita azamuka nawe yihuta tiwe buhagaze aho ndaje ngufata araza aramfata ngeze rero mpasanga abasore bari kumwe urumogi nka bane cyangwa batanu gutyo batandatu mpasanga n'abandi bakobwa babanaga kuko babanaga ari nk'abakobwa bane nimba atari bata ariko bari bane nuko nsanga bari kurumwa batipe mbasuje atakakana kari keza se mugakuye ndati uyu mwana ni uw'iwacu mu cyaro ubwo bararunyweye urumva gye sinahise ndunywa kuko sinarinduzi nari ntararumenya nari ngifite isoni ariko mbona afashe utwenda twanjye atwita haratumanika kuri porotemante arambwira ati hari ahantu turi bujyane noneho biba ngombwa ko hari umuntu wahise amuhamagara muri uwo mugoroba bagiranye randevu nyine bari bujye kurarana biba ngombwa ko atari bunjyane mu kabyiniro urumva aho ngaho yari yamanitse utwenda yari bunjyane mu kabyiniro ihe arambwira ati sinkikujyanye ndagiye hari umuntu ngiye kwitaba nzakujyana ejo nanjye ubwo nyine nkaba nzi ko nk'umuntu w'iwacu ari bujyana ahantu nyine nsohoka yagiye kungurira icyo kurya no kunywa umuntu ugiye kunyakira nyine ubi Kigali sasa rero turagiye twagiye nka saa tatu cyangwa mu masaa yine kuko ebana yanteye ibirungo ibirungo byose bishoboka makeup ebana aransiga neza aransokoza ubundi anyambika ya myenda umuntu arambwira ati ya indi yanjye niza nari mfite imyenda myiza nari narakuye nyine muri ayo masiga hoya ntago yari mini nari nta mamini nagiraga ariko nabaga mfite amapantaro meza n'amajipo karanjyanye ngezeyo nsanganiye hariya muri Sky Hotel mbona hari n'akabyiniro mbona barabyina bakobwa batandukanye abagabo abasore ariko agiye sinari nzi kubyina agasema nanjye ibi ni ibiki abanguri aranguriye icyo kunywa numva nari ntaranywa inzoga nsangurira fanta ndayinyweye angurira ikintu cyabagamo bitaga ngo ni hambaga ndayiriye numva kiraryoshye batangira kumva uburyohe bwa Kigali ariko nyine nareba abakobwa kuntu bazi kubyina avuga ati hano hantu bazi kubyina kabisa kumva nawe wahita ubyina kabisa narebaga umukobwa nkaho narawukaraze kabisa avuga ati ubuzima w'umuntu azi kubyina tu narangara nanjye nyine nkumva ndi nk'umusore namutereta singiye kukubera noneho uwo munsi rero njyana yasanzemo abagabo bari baziranye babiri nge babiri batahagangira mu biryogo noneho abasanzemo mbona baravuganye bari bavinda imwe umwe yari mukuru undi ari mutoya bakundaga mu kabyiniro bakajyana bavinda imwe noneho umukuru bari basanzwe baziranye n'uwo muvandimwe nyine noneho ubwo baramubwiye turiya mwana yavuye mu cyaro mani waretse nkamugupasa urumva nyine bampangira bampangira imishinga njyewe ntabizi aramubwira ati none se kugira ngo murarane ndabigenzane tuwe ntumuterete ntubimubwire ntekereza ko burari ibyo bavuganye kuko ntago yabyemera arambwira ati bano bantu bagiye kuduhari ifuti baraca ku muhanda iwacu wari bafite imodoka bateze taxi vatire bagiye kuduhari ifuti batugeze ku muhanda iwacu mara kutugeza ku muhanda iwacu baradusiga umwebwe nyine ni murangiza bakomeze ndavuga ati sawa ndangije ndababwira nti
rero njya mu modoka imodoka nyigiyemo turagiye tugeze ku muhanda aho twabaga mbona ntibahagaze banze guhagarara biba ngombwa nyine ko dukomezanya yego turajyana tugeze inyamirambo mbona baparitse ku maroge yego arambwira arambeshya ati rero turabaherekeje tubaherekeje hano aho bagiye kurara twebwe turaza gusubirayo nange ubwo nayo ndi mu Kigali mbese nari meze nk'inka bajyanye ku iso wari ugeze Kigali bwa mbere bashaka umva nari meze nk'inka bari gushorera turinjiye wa mundi bari kumwe mukuru babinjiye muri roge ati ni sawa ati tujye kureba niya murumuna wanjye barinjiye baragi turinjiranye ati niyi natwe twayikunze mbona barasohotse mbona uwo muhungu arakinze ati rega turarara ntise turararana gute byagenze gute turarana twabivuganye turararana byo ndabizi arangije arambwira ati se nta mafaranga baguhaye ko nishyuye se wishyuye angahe ngo nishyuye 10,000 by'uko ndi bukurarane ndambwira ntabyo nzi ntabyo bambwiye urihangana rero kandi nafunze sindi bunafungure suko twararanye ku mbaraga ntabishakaga abandi nabo ubwo urumva bagiye muri yorogi yindi bararaye urumva twaradirinze nyine hari ku mbaraga paka tubigezeho urumva noneho nibwo bwa mbere wari ubikoze sha urebye bisa nkaho ari bwo bwa mbere kuko n'ubundi bwa mbere mbikorana umuntu wari umfashe ku ngufu ubu rero wamfashe ku ngufu n'ubundi ntago twabigezeho neza kuko twararwanye induru ziravuga turarwana ndwara mu gatuza ku buryo icyo gihe bwakeye njya kwa muganga mu bitaro kuko nari narwaye mu gatuza kubera kurwana rero n'ubundi nubwo twarwanye bikora ntago yigeze abikora neza ubwo rero ni nkaho navuga ngo nibwo bwa mbere hari nasaga nkaho ninjiye mu mwuga wo kumva ko mbikoze turaranye gutyo noneho ntekereza ko iyo wabitangiye habamo abadayimoni yego okay nsa nkaho abadayimoni bahise bamfatiraho uko tubishoje yarambwiye ati nakwikundiye abanyihereye bitatu tikimbabaje nuko batana kwishyuye kandi nakwishyuye direka nkwihere bitatu kuko nagukunze bitatarabimpa tugeze mu rugo uwo mukobwa urumva twari abana arambwira ati wabonye se bira bintu bitabamo amafaranga se babamo amafaranga harayo bampaye tuwumbaza icyo ushaka ati kuko ndashaka kukugurira utwenda twiza ati nkakwatsa urumva kuko abaranyakije yanguriye utwenda ndavuga tubuzima n'ubu noneho bwacya nkabona azanye amafaranga hariho n'igihe bazanaga n'amadolari ndangije ndavuga nti ubuzima koko ni bwiza urumva bakabunshishikariza nabo babana bakambwira bati rero ubu buzima bubamo amafaranga ikintu cyose ukeneye urakibona rero ubu buzima ni bwiza ntangira noneho kwiga kunkuru umugi nabona barunywe ndavuga nti nanjye ariko ni munsomyi urumva bari bamaze kunyumvisha kera kabaye yuko ubwo buzima burimo amafaranga nanjye noneho nk'umuntu uvuye mu cyaro nanjye nashakaga amafaranga numva rero abadayimoni batangira kuncakiriraho ngaho numva ko ubwo buzima ari bwiza barabunyumvisha urumva umwe yavaga ahunda ajyaho bane bose basimburanye umwe akakwereka ati reba iwacu nahakoze ibi nahakoze ibi bivuye muri ubwo buzima noneho nanjye ntangira kumva ko ari byiza ndavuga ati bura nanjye hari icyo nzageraho nzubaka n'amazu mbikuye muri ubwo buzima mu buraya noneho nanjye mbyiyumvamo nyine ndavuga nti buriya nzambara neza nzakundwa mbese nzatunga urumva nzabona ibigabo binkunda cyangwa abasore mbese nkumva ko hari nzakura n'uburaya nkakuramo n'umugabo ahari ufatika mbese abadayimoni hari baraza bakagupfuka bakagupfuka mu mutwe iyo mbivuze gutya mba nshaka kubwira abana b'abakobwa murabyumva mba nshaka kubwira abana b'abakobwa kugira ngo barebe babanze bashishoze kuko ibyo witaza haba imbere yawe ntago ari zahabu cyangwa ibyo ubona nk'umugisha ushobora kubirebesha amaso y'umubiri ukabona ari umugisha ariko nta mugisha ubirimo njye urumva nanjye narebeshaga amaso y'umubiri nkabona rwose ni sawa nkabona nzarya neza nkabona nzambara neza nkabona nzatunga nzakuramo wenda n'umugabo ukize ufite amamodoka hari niko nabitekerezaga n'inzu ariko ntago ariko byagenze noneho ninjiye iburaya ngiye noneho nkajyana nijyana nkijyana muri sky hotel kubyina mu kimasuro nkaba ndimo muri boate hasi nkaba ndimo ndagenda noneho niga kubyina bajya ibumoso nkajyayo bajya iburyo nkajyayo umuziki noneho ntangira kuwumva mu maraso ntangira kubyina urumogi urumva nkirunywa bwa mbere
nararunweye mpita nsinzirira aho ngaho ruranyica nararunweye numva inzara iranyisha urumva aho ngaho bari bakikwigisha kuba kuba wajya kubindaya kugira ngo ufate umwanzuro uvuga ati noneho ndagiye aho ngaho rutarahagera niho naringiye kugira noneho ni ukuvuga ngo bamaze kunyigisha kunywa urumogi kuko banywaga n'isigara maze no kumenya kubyina banywaga n'isigara ndavuga ati ibyo banywa byose nanjye ngomba kubinywa mba ngiye ku ntore ntangira kunywa intore ntangira kunywa n'urumogi umva bwa mbere ndunywa rwaranyishe numva inzara iranyishe ntumiza amandazi kuri potike ndarya numva simpaze numiza isambusa ndarya numva sindi guhaga ndavuga si ibi n'ibiki ariko mpita nsinzirira aho ngandi unywereye ariko sinarucikaho uko barunywe bakambwira ati natwe turunywa bwa mbere nuko byagenze komeza urunywa uzagenda wumva furi yego nanjye navuga nti uko byagenda kose nzarukomeza ha handi noneho natangiye kubyiyumvamo nkajya kurwisumbira twabyitaga kurusumba rusumbwa no kurugura ye no kurugura nkajya kurwisumbira ahantu barucuruzaga noneho menya kururoringa twabyitaga kururoringa uko barukora nkarukora nyine nkakuramo imbuto nangiza gukuramo imbuto nkaruroringa neza ubundi nkarunywera aho ngaho nduguriye nkataha urumva byose ndabimenya kubyikorera yego utaraba indaya ariko icyo urumva narindiyo urumva icyo gihe banyigishe kunywa urumogi bamaze kunyigisha kunywa urumogi buwate bayinjyanyemo noneho nari maze gufata izindi mbaraga zirenze izo nazanye urumva nari maze gukataza mu buryo bwo kwijyana muri buwate mu buryo bwo kwigurira urumogi mu buryo bwo kuvanga umugabo nantereta turavugana urumva byose maze kubimenya dusubire inyuma gatoya tubwire umunsi wa mbere umugabo ugenda kwicuruza umugabo gutereta byagenze ute ukuru aho umuntu arije kubikora bwa mbere urumva bwa mbere abikoze arundi wagutanze n'aho ndi kuvuga wijyanye ku munsi wa mbere nijyanye rero ku munsi wa mbere urumva nari narashize ubwoba bari baranyigishije abo bagenzi banjye ubwoba bwose bwari bwarashize kandi urumva hari uwo twari twararyamanye twarabikoze urumva uwo nguwo twamenyanye na nubwo twabikoze rimwe twahise twongera dusa nk'aho tubaye inshuti tugenda tumenyerana ariko ngenda nshiri ku bwoba ndavuga uko byagenda kose nanjye ngiye kwinjira umwuga wo gukorera amafaranga rero umunsi wa mbere uwo nguwo uwo twararanye ni nawe wahise anterinda kuri uwo munsi wa mbere ntabwo yahise anterinda kuri uwo munsi wa mbere ariko urumva nagiye muri buwate ndabyina maze kumenya kubyina mbyinye umugabo arandeba muri buwate arambwira ati nagukunze ati ndashaka ko turarana ndamubwira uranyishyura urampa angahe arambwira turashaka angahe njye urumva nari ntaramenya nyine guca amafaranga menshi ni urumva nyine nari nkifitemo ubururu mo gakeya mbwira nturampa icumi ati nta kibazo ngwino turarane abandi bacaga na senkani n'ijana ariko urumva njyewe nari ntarabimenya ngo nzamure ibiciro ndabwira nturampa icumi ati ntacyo ngwino tugende duteze moto yabaga rwampara turagenda turararanye buracya mu gitondo ariko naramubwiye nturabanza uyanyishyure tugiye kurara ntutaza kunyambura bambwiye yuko bari abagenzi banjye bambwiye ko harimo n'abambura ntutanyambura nturabanza uyame arayampaye turararanye burakeye yarambwiye ati nakwikundiye urumva nyine kubera ko aribwo nari nkibikora urumva ntaramenyera cyane uwo twabonanaga wese yahitaga anyikundira turabonanye arankunze tubutaha n'ubundi tuzongera tubaye inshuti dutangira gutyo tuba inshuti yabaje akampamagara ati uyu munsi ndaza mu kabyiniro duhure nkagenda tukabyina akangurira icyo kunywa tugatahana urumva nahise ninjira n'ubuzima bwo kunywa inzoga ntangira kunywa byeri ndayinywa ubwo ninjiraga mu kabyiniro nanyweye urumogi narufatishije rwa rundi rwa danje imyuka yuzuye nke nanyweye n'isigara nari narateretse inzara nari mfite inzara ndende ku buryo nafataga isigara gutya ndi kuyinywa indaya zigahita zibwiriza zigahunga zikavuga turi abaguteza iriya nzara yahita kukuramo ingoto cyangwa akumaramo umwuka rero urumva uko nagendaga mba gutyo nagiye nkataza noneho ntangira bakavuga ngo wikende tuzajya kadirake ni naho ndashaka kuhamenya banjyana kadirake ngenda nkataza hahandi ku buryo abo twabanaga yambwiraga ati hari igihe avugaga ati wandaya uyu munsi turavuga icyongereza umunsi numva ugisha ikinyarwanda turaza guserera nkamubaza ubwo ni urumogi rwatuvugishaga nkamubaza se
ko tutize ko nawe mbizi kutiza ko tuganira turavuga icyongereza gute kambira ati wanda yawe ndakwiyame uyu munsi ahantu turi bwicare numvugisha ikinyarwanda turaserera tukicara gafata mitsingi nanjye ngafata mitsingi yumva twahise tuzamura intera tutangira kwigira ibishega agafata mitsingi nanjye ngafata indi turi abakobwa nta nabana turabyara yarangiza tukavuga icyongereza nimba ari icyongereza twavugaga gusa ngiye ntago mbizi gusa nyine kubera n'urumogi twabaga twanyweye rwabaga ari rwije rwaratuvugishaga kandi tukumva ko ari icyongereza turi kuvuga ariko ntekereza ko nk'umuntu wabaga ari iruhande rwacu uzi icyongereza watwumvaga buriya dusekaga none se nkubwire ngo iki nese nize mu wa gatanu pirimeri siko bimeze mu wa gatandatu mpageze mbivamo urumva sinigeze nanahiga navuga ko nize mu wa gatanu kandi twigaga mu gifaransa mu gihe nigagamo rero nta cyongereza narinze nicyo twigaga cyabaga ari mbese nago nahavuye ntacyo nzi navuye mu ishuri ntacyo nzi niba wibuka amagambo mwageze muvuga cyagiye mwasohotse cya nta nubwo nabyibuka ni urumogi rwatuvugisha gusa nyine twarakivugaga nkajya kumva mva arambwira ngo yuyu ibindi byinshi njya zina nabyibuka uragwa ahubwo ndagutura hasi urumva noneho hano twakundaga kubivugira hari akabari bitaga muri mukubita umwice ni ukuvuga ngo aho muri mukubita umwice iyo wazanaga ibibazo habaga hari amaboso baraguteruraga bakaguceka hasi bajugunye niyo mpamvu bahitaga muri mukubita umwice rero twajyagayo tukicara dutegereje ko amasaha ya buwate agera kugira twinjire muri buwate wenda twabaga dusanze harimo ikimasuro kandi mu kimasuro wishyuraga igihumbi no muri buwate ukishyura igihumbi noneho mu buryo bwo kugera tukavuga ngo ikimasuro ntacyo turi bujyemo turajya muri buwate saa sita ubundi abakiriya babaga muri buwate noneho ndagiye tukagenda nyine tukicara aho ngaho saa sita zagera ikimasuro kirangiye tukinjiramo muri buwate nuko tukabyina nyine ukahakura umugabo ndametiriza nyine noneho sasa nkaba nzi ko ndi bunijyane niba atajyayo ndi butege moto nkajya kuri sikayi nkabyina nkacyura umugabo ngaye nguko nuko byabaga bimeze ndametiriza noneho njya kadirake njya kadirake abazungu bakantereta nari nanutse ubu maze kubyibuha nari mfite agatabu n'imana imana yateye inyama kuko ninjiye mu bihe byo gusenga imana yarambwiye ngo umwana wanjye nzakugirira neza irambwira ngo nzakubyibushye irambwira ngo nzakugirira neza muri make ubundi nari gato cyane nyine nari yataye umuhinde yaranteretaga muzungu akantereta abashinwa barantereta mbese ingeri zose abanyarwanda urumva byagezeho nkuraho mbindaya y'akataraboneka ku buryo umuntu uwo ari we wese yanteretaga ubwo rero ndakomeza ubwo buzima njya kadirake ndahakunda buri wikendi nkajya kadirake mba muri ubwo buzima urumogi rurambata naba ndi burye ntabonye urumogi nkaba ntarya nkabura apeti ndagenda nkura urumogi hahandi nanyweye no kuri mugo mugo ibimeze nk'umweru ni utuntu tuba tumeze nk'umweru nanjye natubonye aribwo bwa mbere umva abasore icyo gihe twari duturanye bashatse nyine ko turi burarane babona ntago biri bukundi kuko urabona abantu mwegeranye abantu iyo mwegeranye muba mupingana noneho baravuga bati reka tumukorere ririya tabi tuze kuri muha wenda araza kugira gute biraza gukoreka ndagiye bararikoze tujyanye n'undi twabanaga bararikoze turarinyweye ariko nareba ukuntu bameze nkabona ntibisanzwe nkabona harimo akagamba ni buriya iyo wamaraga kunywa itabi rero itabi naryo rirongoza rikongoza ibindi bitekerezo kumva uri mu yandi mafuri atandukanye nuko ndangije kurinywa umutima urambwira ati nyamara aba bantu baragushaka rero nyerera nk'umuntu ugiye kunyara bari batatu umutima urambwira ati abo bantu baraza kukujyaho uwa batatu umaze kunywa itabi uraza kubivamo wakinyerereye ukagenda ukaburyamye itabi ryamara kugushiramo ukaza kwigira muri buwate ndagenda babwira nti yewe ntigiye kunyara nasohotse nk'umuntu ugiye kunyara ntibamenye igihe nagende ndagenda riranshurika noneho numva ritandukanye na rwa rumogi nanywaga rero
mba muri ubwo buzima njya Kadirake ndabyina ihahande abahinde bakantereta hari n'umuhinde twari tuziranye wari inshuti yanjye yabaga mu mujyi tukaba inshuti ariko ku nkumva ko nari mfite imyumvire itandukanye urumva uburaya bwarakataje muri njyewe numgira indi myumvire no kubera urumogi itandukanye niyo nari mfite noneho kubera uwo muhindi yatwabonanaga tuvuye gusambana nagiraga bakiriya benshi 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 bakantereta noneho binyiro bari kama yuko antera ibirondo urumva ahubwo turaba munantera amashaba iyo twabonanye iyo tuvuye gusambana mpura n'abandi benshi none rero iyo nabaga nashomye naramuhamagaraga nishari numeze ute se kugira ngo ambwire ngwintu ndebe kugira ngo nyirenze kugira ibirondo tubanye muri ubwo buzima nkajya kumureba abantu yabaga muri etage kandi koko iyo navagayo namanukaga bahinde bagenda abantereta mu mujyi amahinga mbese mba muri ubwo buzima ngeraho numva buryoshye urumva rero uwo ngiye kubwanjye numvaga buryoshye urumva ko abadayimoni bapfutse ku maso banyereka yuko ari byiza ntangiye kwinjiza amafaranga unteresa mpaye icumi mukanya ndampaye icumi hakaba ubwo mu minota ingahe nabaga mfite senkana ariko sinamenyaga hanyuze sinamenyaga ahantu anyuze nta n'igikoresho kizima naguraga usibye ubwo bwenda nyine nkagenda nkagura bwa mini bugeze mu kibuno nyine nkumva ko ari ubwo buzima nuko noneho kubyina mbyenda metiriza menya kubyina hahandi byagezeho mu nyuma mba n'umumasuzi nkajya amasura nyine bano babyinira muri MTN ukamasura ugakora n'uburaya byose ye byose nuko aho kuba umasuzi naho njya kubukora turahagera mu kanya naho ndaza kukubwira nuko mbaye muri ubwo buzima urumva uwo mugabo wa kabiri wundi turamenyanye tubaye inshuti oya pani wowe w'umuhinde uwo muhinde yaje nyuma wa kabiri mwaryamanye bwa kabiri tubaye inshuti kajya nkenera nkagenda uko ankeneye nkagenda tuba inshuti mbese ariko twarahuye nyine tutaziranye ariko yari mwiza nukuri nanjye namureba nkabona ni mwiza avuga ati uriya we rwose nta kintu bitwaye kuko arasa neza uhereye hasi kugera hejuru mbese urumva ntangira gutwarwa n'irari ryo kubona uko umuntu ahagaze ubuzima nta mezi atatu yashize ataneye inda abaguteye inda abanteye inda urumva naje Kigali 2007 mu mezi ahera tuba tumenyanye n'uwo nguwo abahisa ntera inda urumva ntangiye kumva ko buraya busa nk'aho buryoshye ntangiye kugeraho numva ari byiza ntangiye kugeraho njya Kadirake ntangiye kugera ahantu hose nijyana mwisohokana nkavuga ngo uyu munsi ndasohokera noneho baba bahise bantera inda anteye inda akazi kaba karapfu ndamubwira nti rero ndatwite arambwira ati ariko se koko mu bantu bose wahaye mu bantu wahaye bose urarebye usanga mu bantu wahaye ni njye utera inda ntiwanyibeshyeho ndavuga ko se koko mu by'ukuri n'iminsi tumaranye urumva ariko nari ngifitemo ubuturage ntarajijuka cyane n'ubundi nkaho urumva ari yanyifatiyemo nk'agaturage nubwo rero ntangiye kugenda mfatisha ibintu byo kuvuga ngo nzi kwijyana mu tubyiniro nzi kwigurira icyo kunywa nzi kwisohokana ariko n'ubundi nari ngifitemo ubuturage butaranshiramo nuko arambwira ati reka reka ndavuga se ndabigenza gute ngo ntago mbizi ngo tuzaba tureba nyuma ndangije ndavuga se mana njye ari n'umusirikare ndabigenza nte noneho nkajya muhamagara urumva nk'umuntu wansohokanaga wikendi byageze harankunda cyane hahandi yansohokanaga hagira umugabo ndeba kuko nari maze kumenya kubyina umugabo yandeba mbyinnye agahita azana abasekirite bakamusohora kavuga ati ari kundebera umugore aramureba nkande mu musohore agahita amusubiza ye ayo yinjiriye taha iwanyu ntuzongere kwinjira hano no mu gihe nzaba mpari nanjye rero ntangira kumva ko ari njye mugore uriho nareba ukuntu basohora nyine kavuga ati ngezweho urumva ariko amaze kuntera inda bya bindi byose ryabaye umuyonga rwa rukundo rwose yanyerekaga kwa kundi yasohoraga abagabo bandebye ndibaza se ndavuga uyu niwe niwe twari tuziranye cyangwa siwe mbese mbona biranshanze mbayeho muri ubwo buzima nkamuhamagara rimwe na rimwe amubwira se urabona nzabaho gute ko mbona ubuzima bugenda buhinduka indi igenda ikura ti ntago mbizi ti barananyimuye ku kazi ntago nkikora mu mujyi wa Kigali nagiye mu ntara noneho rimwe umutima urambwira ati
uzajye kumureba aho yabaga urebe ko umubona ariko ngende nabyiyemeje navuga ati ndagumayo n'ubundi byose ni kimwe ndatwise n'ubundi simfite iyonjya iwacu ntibaza ubuzima bwanjye ko ntwite ndagenda mwihambireho kama mbaye gishaka kibi ndagiye ngezi wenda komanzi ndavuga ati siko yambwiye ko abamu yagiye mu ntara ndamubona nkomanze mbona rebeyemo gutya ku Yehorido mbona rebeye mu birahure mbona niwe arangije arambwira ati se uje hano gukora iki yego ndamubwira se narinje kukureba wambwiye ko utagikorera mu mujyi wa Kigali narinje kukureba arangije arantuka ngurinjiji uri ndangare uje kundeba undeba umbaza iki nta gahunda mfitanye nawe arantutse akora ko yashakaga nyine ko mbanza kumwihera bigezeho aravuga ngariko se umuntu ubu ngubu koko ngo sharing ubuntu waruzi kuri buhansange ndangije ndavuga nti nyine nabitekereje ndavuga ngo reka nze nkurebe arangije arambwira ngo ngaho ngwino mu cyumba rero yego nange ndavuga ati umugabo yisubiyeho ararebye kuntuka abona nta gahunda ariko nkaba naje natikanzu ndende nambaye nk'abamama nateze igitambaro ubwo nari nabyemeje nyine ko ndi bugumeyo naho hari menya yarandebye kubera ukuntu azinambaraga ubusa akavuga ati uyu muntu yajaje twinjiye mu cyumba koze ibyo akora ntabirangije arangije arambwira ati se wajuriye ndagije ndamubwira nti nariye arangije arambwira ngo ngere niriwe nduhuka ndyamye ngo nta kintu nigeze ndya kuva mu gitondo ngo none ngo ndashaka ko tujyana ahantu hariya ku kadege ngo tukajya gufata icyo kurya n'ahantu ku kadege twajyaga tujya kurya brushete n'inkoko ndangije arambwira ati jye sinariye ariko ubwo bwari uburyo bwo kugira ngo nsohoke ndangije ndavuga nti sawa ngaho reka tugende turagiye sidusohotse tugeze ku muhanda arangije arambwira ngo rega ngo nagire ngo usohoke ndamubwira ariko se wagira ngo nsohoke ubundi wabonaga ngo utwaye iki ngo nabonaga umeze nk'umuntu utari buva ngo rero najya ngo usohoke buno ndaguherekeje uratashye ntabwo tugiye ku kadege ndamubwira ngaho mpate ikibasi ngo rekareka nta nitike ngo ubwo mwese ubundi waje uzi kuri bumbone mana yanjye noneho numva isinyika aragiyeho icyo gihe uri hehe icyo gihe nari ncumbitse hariya mu Gitega uwo mugabo yaratuye he yaratuye iyo ngiyo iriya nyine bahita ngo ikira iyo ku kadege epfo urabona ugiye mu Kiyovu za Gikondo oya hano Rwampara hano haruguru kera bahitaga ngo ikira ariko ubu ni muri Rwampara hose habaye Rwampara ubona hari abashize ibitaro hano bimuriye ibitaro ubundi hari hose ni Gikondo nyine ni Gikondo ntabwo ngiye nari mbizi urumva nibwo bwa mbere nari mpagiye rero hari abashize ibitaro yaratuye gutya iruhande rw'ibitaro ariko bari icyo gihe bari batarabihashyira ariko mbere nyine niho yaratuye yego nuko guhera ko kanya ndatashye ndamubwira ntabwo nahise ntaha naramubwiye ati ntabwo ndi butahe unyimye n'amafaranga naje n'amaguru nongere ntahe n'amaguru ndamubwira ati nubwo wakinze nanjye ntabwo uri bwinjiremo turararana hanze kuko niwinjira iriya nzu ibirahure byose ndabimenagura ndabitera amabuye nawe ntabwo uri buryame nta nubwo uri bunyinjirane usiga njye nsigaye hanze urajya kwinjira nanjye ninjire nundusha n'imbaraga ukinjira nayo uzakoresha biriya birahure ni byose ndabimena yumva nasaze yumvishe nasaze akora mu mufuka mpibiceri 600 note ya sengsa n'igiceri cy'ijana arambwira ngo ngaho utaha ngo nanjye nta mafaranga mfite ngo ndanabwirirwa ngo ubu niyo nari burarire ndareba ndavuga ati n'ubundi uyu muntu ndabona nta kintu namukuraho ndangije ndagiye maze gutaha njyaho nari ncumbitse urumva ubwo nasamye ntabwo nkiri kubona amafaranga kwa kundi najyaga mu buraya nkayabona inda yari igeze mu mezi ane inda yatangiye kugaragara twa twenda nambaraga ntabwo turi kunkwira simfite n'aho kuba urumva byatangiye kwanga baba ndi twabanaga urumva bamaze kubona natwise baransezerera bamaze kunsezerera njya gucumbika ku mumama wakuburaga mu muhanda mu Gitega
bafite abana batanu ndagera ncumbikiye abana babona nta kintu ninjiza kandi na nyina nawe nta kintu akora bashonje abana bati mama iki kintu uzagikura ahangaha nta kintu kitumariye ubwo buzima butangiye kumbana bubi inda ni kiri kugenda ikuru ku munsi uvaho ntangira noneho kujya njya kurara mu kabyiniro nkajya ngenda aho kuri muri mukubita umwice kuko ntafite amafaranga yo kwishyura muri Sky Hotel aho muri mukubita umwice kuko binjiriraga ubuntu nkagenda nkafata intebe mu kabari nkicara nkicara urumva barakeshaga kugeza mu gitondo nkicaramo kugira ngo buze gucya aho se wicaye nta mugabo wabonaga bazaga kubwira hari giye nk'umuntu yazaga nyine baba ndi bafite make numva ntago nabaga nkiyabona yandeba inzara yanyishe ndi gusinzira akambwira ati waje nka kujyana hano muri restora mugakinjira hepfo habaga restora za rurira turuwaza ndi waje nka kujyana hano muri restora nka kugurira ibiryo tukagenda akangurira ibiryo bya turuwasa nkarya namara kurya akambwira ati sundi waje tukiraranira ubundi ubufite iyuba kuko nanjye nkumva hari aho nkuye ndi buryame naga ntafite ahantu ho ku nkagenda tukarara na bwacya mu gitondo najya nko gutanga mu mpa igihumbi ubaze umuntu wakoreraga ibihumbi 10 ugeze ku gihumbi 20 nkacyura senkana umunsi umwe nahuye n'abantu batandukanye urumva ntangira kunonaho ku gihumbi n'igihumbi hari giye nakiburaga nk'umunsi wegeze uhura n'abagabo benshi bahuye n'abagabo bangaho umunsi umwe nka batanu cyangwa batandatu umunsi umwe kuko urabona hari igihe nkaho twabaga aho ngaho nyine twabaga turi nk'abakobwa bane batanu hari igihe umugabo yazaga nyine uje gushaka umugore iyo yazaga rero yaraturebaga akihitiramo rero urumva aho nta mashyari yabaga hari kuko umugabo yarazaga akihitiramo yakihitiramo mukavugana akakwishyura ukajya kubona ukabona mu kanya haje undi gutyo kandi nimugoroba uri busubire he uri bujye hehe uri bujye no muri buwate muri buwate nabwo hari igihe wamubonaga mukajya muri rogi ugahita ugaruka mukabyinira ukaza kubona n'undi muri butahe mukarara batanu batandatu rero none se ndi kwibaza nka buriya iyo inda iri kuryamana n'umugabo aba yumva nyine aba bifiringa yumva bimeze gute wapi njyewe nshingiye ku bwanjye ntabwo nigeze numva ari byiza murumva ntabwo nigeze mbyiyumvamo ngo niyumvemo ko ibintu ndi gukora ari byiza ngo numve ko mfite ubushake oya ntabyo nari nzi ngo nakora ngo umuntu ararangiza ntabyo nari nzi nta na kimwe ni ukuvuga ngo njyewe itageti nabaga mfite ni amafaranga wanarangiza wowe mugabo utarangiza ntabwo byandebaga ikizima ni uko wabanza gukanyishyura kababa ndi batinda nagukubitaga umugeri murumva nahise mfatisha mbakarajika nkagukubita umugeri akubwira ati kanyo ko igihe wahereye njyewe urabona njyewe warambyaye urumva nyine naragiye mbaga shitani kakandi karenze ngiye urumva rero twari turi aho ngaho banteye inda indira kuze mba muri ubwo buzima bwo kutagira aho mba muri ubwo buzima ariko nza kubyara mbyara mbakabusunzu wa mwana wa mbere mbyara mba kimisagara ahantu bita mu kamenge kamenge ndahabona noneho mbyara ari umumama ncumbikiye ufite n'umugabo baba mu kumba kamwe tukajya tukararana bandamburiramo umusambi na supaneti bansasira umusambi bashyiraho supaneti nkajya niryamira aho hasi noneho indi iramfata umumama aramperekeza kubyara ndabyara umuhungu 2008 mu kwa munani ubwo se ugiye mu bitaro se uhamagaye umugabo waguteye inda namuhamagaraga se kumva yari yarankujeho kambwira ati nta n'inyinya nta n'ikintu mfite kandi no mu bagabo wahaye bose si ngiye utera inda wajya kumuhamagara ariko mu nyuma hashize nk'amezi angahe namuhamagaye ndamubwira ntuzi ko nabyaye kajya nshyeshyenga ngo tuzabonana ngo nzashaka umwanya tubonane ndategereza ndaheba nuko ndabyaye uwo mwana w'umuhungu maze kumubyara yitwa Ishimwe Prince mbyara iwacu batazi ko natwitiye i Kigali ndabyara ndaceceka sinabivuga ariko inzara kubera inzara inzara inyishe rimwe kuko nari narabaye nabi narabaye nk'umukecuru noneho urumva kubera ubwo buraya nari narakataje nari ngeze hahandi mvuga ngo umuntu udafite imodoka turi bugendemo tukagenda umuyaga unyica ntabwo turi bugendane waba abasore nyine baza batereta akavuga ati turatega akamoto nkubwira ati reka noneho ntangira kujya mpura nabo
Yee nari narabaye VIP nabaga nambaye inkweto ishinze. Ha handi nyine ugira ngo umuntu ari bucurango. Ingohe nazogoshe naratumazeho urumva? Purante narahengetse narisize amavuta ndu muzungu. Ubundi nta nubwo wamenyaga ko ndi umunyarwanda icyo gihe. Noneho nakubitamo mini. Nakubita mutwenda nifunze icyo gihe indaya nkizo bazitaga ngo ni nzungu wajya guhita zazindi nyine zikorera make zigeta zivuga ati muve mu nzira inzungu itambuke urumva nagendaga mbibonera ku bandi bari muri boate nasanzemo izo z'inzungu nyine z'imVIP nanjye nkaharanira kuvuga ati nanjye ndashaka kuzaba nkiriya ndaya ya VIP noneho nkabiharanira nkajya nikoraho nkavuga ati nanjye ngomba kuzaba VIP nkajya nishyuza meje uburaya buriya ni ikintu kibi niyo mpamvu njya mbwira abakobwa kandi si n'abakobwa gusa babikora urumva njya mvuga ngo uriya ntago ari umwuga iyo mbivuga gutya ntago mba nezerewe kuko ndi kubivuga ariko mba nejejwe n'Imana yo yagize gute yankuyeyo urabona kuba uri indaya wenda baryamanye n'abagabo nkuko ko batubwiye ko waryamanaga n'abagabo wenda batanu cyangwa batandatu cyangwa munsi yawe bitewe no ku munsi wagenze buriya wabwirwa n'iki umugabo wagutenda ku buryo uvuga ati umwana afite ni uburiya kandi kuri uwo munsi wahuye n'abagabo wenda barenze batatu rero buriya ubuntu ko nabivuga mushobora guhura n'abo bagabo batatu ariko muri abo batatu uwo muhuye wese mutaziranye mwese ntago ariko mukoreraho ni ukuvuga ngo harimo abo nyine iyo muhuye mutaziranye mukoresha pridasi noneho nk'uwo nguwo uba yarakwiyegereje akakwereka ko muri inshuti muzakomeza kuba inshuti iyo mu gihura bwa mbere murayikoresha noneho uko agenda kwiyegereza kubwira ngo turi inshuti ndagukunda ubwo ngo ni ukuvuga ngo uwo mwakoresheje ni ukuvuga ngo iyo twahuraga bwa mbere twakoreshaga pridance ariko ni ukuvuga ngo nk'uwo uba yaragendaga nyereka akankunze urumva nawe duhura bwa mbere twarayikoreshaga ariko ukagenda mbwira ngo sheri ndagukunda biki n'ibiki twashidukaga pridance twayiretse rero ntago wayoberwa umuntu ugize gute waguteye inda uwo nguwo wamuhuye agenda nawe ugenda mukoresha pridance uwo nguwo rero ukweretse ko gukunze niwe mukoreraho rero ntago wayoberwa uyoberwe ngo uyu nguyu uko yaguteye inda nuko rero uwo nguwo yanteye inda maze kuyintera gutyo nyine urumva nabisubiyemo byose ukuntu byagiye bigenda mba ndabyaye ariko urumva kubera ubwo buzima ko twahuriye muri boate ntabwo yabyemeye we yaravugaga ati uko byagenda kose n'ubundi waryamanye n'abagabo benshi ntabwo ari njyewe waguteye inda ndatuza ariko kubw'umugisha mbyara umwana basa mbyara umwana w'umuhungu mwiza ariko narakennye narakubiswe hahandi ba basore bamwe nangaga nkavuga turiya ngendera kuri moto ntago iyo twahuraga baravuga ngo Yesu we undebera wa mukobwa wari mwiza kuntu yabaye nagiye ndacupira nkabyumva ndacupira hahandi utari kundeba ngo nguhereze n'amazi mu gikombe yanywe mba umukecuru mama wanjye we n'inkumi noneho kubera ubuzima n'inzara urumva nabyariye i Kigali mama wanjye ntabyo azi ntabwo azi ko nabyaye sibigeze bamenya ko nanatwise ariko nza guhamagara mubyara wanjye yitwaga Fani ndamubwira ati Fani uzi ko nabyaye kubera inzara ariko nkumva nyine ko we hari ikintu wenda yamarira ndetse wabyariye he watwise ryari ubahe ndamubwira ati mba Kimisagara mu Kamenge aza kunsura mbonye ararira ambonye ubuzima nari ndimo ukuntu umeze ararira aravuga ati subayeho muri ubu buzima inzara kuko mbona wenda gupfa aragaruka bwa kabiri urumva ariko namuhaye kondisiyo namubwiye ati wacu ntibazigere babimenya ko nabyaye ni wowe ngiriye icyizere ndabikubwira uzaceceke ntuzabaneze aracecetse ariko kubera ubwo buzima yabonye ndimo inshuro ya gatatu agarutse yazanye na mama baza batambwiye ariko aho nabaga yari inzu nini yari ifite ibyumba byinshi yabagamo abantu benshi umuntu araza arambwira ati mbonye umukecuru hanze uzanye na wa mubyara wawe usana wagira ni mama wawe murasa ni mama wanjye se wavuye mu Bugesera muri Shyaraka bageze hano mu Kamenge gute nireka ntago ari we nuko nsohotse nsanga ni mama ndavuga ati subu wageze hano gute
arangije arambira ati naje kukureba fani yampamagaye ambira ko wenda gupfa ti kandi koko ndabona ugiye gupfa ti ko waje uvuga ngo uje Kigali ubundi ahangaho uri ni Kigali urabona ukamenye ari haveze nko mu cyane ndabwira ati ni Kigali ti karaba nonaho he ku mwana tugende urumva rero umuntu wakoze uburaya urumugenda cyarunwa ntago naruretse nubwo nabyayi ndacyaka nk'iyo nabonaga abahungu baje kurunwa narabegeraga nkabwira ati nange ni munsomye nagenda bakansomye najya kukabari hamwe abagabo banywera urwagwa kuvumba isigara nabona abasinzi bari kunywa urwagwa basohotse kunywa isigara ahubwo ati nange mpereza numva narakubiswe sinyibasha kubyigurira najya kubivumba aho abasinzi bari kunywera mbaho muri ubwo buzima ndabyara nza kugira umwana w'umuhungu waho ngaho kwa banyirinza aranyikundira akaza kamubita nk'ibiceri nkagenda nkarwigurira noneho nkigurira n'isigara urumva yarabonaga amafaranga naraguze ibiryo ndashonje nabanzaga kugura urumogi rwe rwarangize koronike nkabanza kugura n'isigara nkabimwa tubaho muri ubwo buzima mba muri ubwo buzima urumva nabyaye umwana w'umuhungu ariko simfite ubushobozi nangira kumusiga nangira kumusigira uwo mu mama ndamubwira ati rero sigarana uyu mwana njye gushaka amafaranga arambwira ati si uyu mwana ungana gutya yaragize ibyumweru bibiri urasiga uyu mwana utangira uburaya nanone ufite umwana w'ibyumweru bibiri biragenda gute ndamumusigiye ntangira kujya mu muhanda urumva noneho sinari mfite ubushobozi bwo kujya muri Cadillac cyangwa muri Sky Hotel najyaga mu tubari nyine dusanzwe nkagenda ahantu hari akabari nkategerayo nkareba nyine abasinzi wuhise ati se ko nkukunze tugende dukora agaturumpe ndaguha bibiri tukagenda kampa bibiri ubwo nkaba mbonye yarasiyo nkavuga ati ntabwo ndi bupfe n'umwana wanjye mbaho muri ubwo buzima batangira no kumpa igihumbi ariko nkavuga ati nacyo sinacyanga ntabwo inzara iri butwice nkagenda nkagura ibitoki byo ku mifungo tukarya na hahandi n'abari bancumbikiye nabonaga byari bimeze neza ariko ni ukuvuga ngo iyo nzu tuza kuyivamo narabyaye mpetse agahinja tuza kuyivamo 2009 hari hadutse insengero 2008 2009 urabizi ko hadutse insengero nyinshi umupasiteri araza ari guhiga inzu aza gukodesha iyo nzu twabagamo yari ifite ibyumba byinshi abantu bagendaga bayibamo ari benshi tugahurira muri saro yari ifite nk'ibyumba 8 gutya 9 tukagenda ni ukuvuga ngo buri muntu akaba afite urufunguzo rw'icyumba n'undi afite urufunguzo rw'icyumba n'undi afite urufunguzo rw'icyumba tugasohoka turi benshi duhurira muri saro cyangwa duhurira ku kabaraza kabaga hanze noneho tuba muri ubwo buzima hahandi iyo bashwanaga wabonaga umwe ahiritse ibiryo by'undi ukabona barabimenye tukaba turasohotse intambara irose n'ubwo buzima twabagamo ariko pasiteri abonye iyo nzu abona yava mu rusengero azavugana na nyirayo baravugana nyine bayikubita ibyumba bayikubisa ibyumba tuyivamo bayidukuramo bayikubita ibyumba bayigira igisare bayigira nyine urusengero ibyumba barabisenye byose barabisenye basari hurutuye nini bashyizemo intebe batangira gusenga kaba ari umupasiteri w'umunyamwuka bamwitaga Damascene rwose yarahanuraga icyo aguhanuriye kigahita kiba ntago cyatindaga none hatangiye gusenga akajya mbonaho nicaye aho hanze ndi kunywa urumogi urumva bayidukuyemo ntidufite icyerekezo cy'ahantu turi buke tukajya turara aho hanze abari bafite amafaranga nibo bagiye natwe tutari tuyafite tukarara hanze cyangwa tugacumbika hafi y'urusengero kuko rwari ruturanye n'amazu nuko tubaye muri ubwo buzima pasiteri yaza akambona akagenda akagira umutwaro wo kunsengera akara ukuntu nicaye ndi kunywa urumogi byancanze n'akana mu mugongo nanjye ndangana gutya nk'urushishi yandeba narihebye ubuzima bwanjye ni ku rumogi gusa yandi bakavuga ati si uriya muntu ngo akagenda akansengera ngo Imana ikamubwira ngo genda ngo mugutumeho akaza akambwira ati mvuka Imana intumye amubwira ni warasaze wararindagiye ubwira Imana ntibaho urumva wowe ubwo uri kurindagira uzuvuga ngo Imana ikuntumyeho Imana ntivuga iramutse ivuga nanjye yambwira iyo Mana ikubwira njye bitabasha kumbwira ibaho akankamubwira ati ngaho rindagira vuba ugende kuko numvaga ari kuntesha umwanya
akaba nubwo nanze ko tuvugana amubwira ati banzungurira urumogi abaga nakubiswa ubwo tukujya mwemerere ko tuvugana reka ngurira urumogi amubwira ati imbushaka ko ndibwumva ibyo biganiro bya ushaka ko tuganira ngurira urumogi mbe ndi kurunwa uri kunganiriza cyangwa ngurira agasigara noneho kuko imana yabaga yamutumye kandi ashaka ko ndi bubyumve nawe akihangana akagira gute akabigura kugira ngo nakire ya message akambwira ati mvuka uwiteka imana nyiringabo yambwiye ntahanti yakubwiye ngo nibirindagiremo vuba ubundi ugende ngimana yambwiye ngo uzaba umuhanuzi ukomeye uhanurira abahanga ntibarasaze uba kubera n'urumogi rwaga rumvugiye ngimana yambwiye ngo uzaba umuvugabutumwa ukomeye nirindagira nimvuga ubutumwa bwahe ni na bibiliya no mu mateka sindayisoma ngo ngiye ngo nzaba umuhanuzi ukomeye nzaba umuvugabutumwa ni ngahurangije kurindagira ngaho gende icyo nashakaga n'urumogi warunguriye ngakagenda imana ikongera igihe kimwe ikamubuza amahoro ngo subirayo akagarukaga imana yambwiye ngo uzaba umuhanuzi ukomeye imana yambwiye ngo uzamuvugabutumwa ukomeye rero ntekereza ko ya magambo yagiye ambwira yagiye ankurikirana urumva nanone narabyaye nongeye nari ngifite umwe narabyaye nongeye gusubira mu buraya nanone ndabukomeza nanone ndongera nsubira ku myako urumva ndongera ndiyatsa ndongera mbona kudufaranga ko nagendaga mpura n'umpaye bibiri ejo bundi ngahura n'umpaye bitatu ejo bundi ngahura n'umpaye bine ejo bundi ngahura n'umpaye bitanu ntangira kubona udufaranga bibiri nkavuga ati ngiye guhaha bitatu reka ngo urutuvuta tw'icyatanu mbese ntangira kwinjira muri ubwo buzima ntangira kwiyitaho ntangira kwiyitaho maze kongera kwiyitaho oya ariko ntari yitaho aho ngaho ndi muri ubwo buzima meze nabi pasteur aza kumbwiriza aza kumbwira ibintu Imana izankorera nibwo Imana yampuje n'umumama Yesu amumpera umugisha iyo mvuze ibyo bintu mita numva nshatse kumusabira umugisha w'Imana araza mbonye kuntu mbayeho ngo yumva ashatse kunkoreraho umugisha aravuga ati uyu muntu nubwo ntamuzi reka mujyane mu rugi wanjye araza arambwira ati se wabyemera nkakujyana mu rugi wanjye ndavuga nti twagenda ndagenda anjyana mu rugi we yabaga kivugiza nihatuye anjyana mu rugi we ampaye utwenda two kwambara ndambaye aguriye umwana wanjye utwenda two kwambara na warambaye asa neza kwa kundi twasaga nka mayibobo bitangira kuvaho dutangira gucya aduha amavuta yo kwisiga mbese turacya ibiryo turarya yanzara yatwishe dutangira kuvayo ntangira kubyibuha ntangira kuba mwiza yanzara yose nari mfite itangira gushiramo ubwo noneho sinkirindaya ndi kugenda mbire kurumva ndi mu rugo rw'abandi ariko noneho mbere yuko njyayo nkaba Imana yaramfashe nihana ibyaha kanze ngusetse rero icyo gihe nihana ukuntu byagenze pasteur yarantumiye arambwira ati Imana yambwiye ngo ngutumire dufite igiterane kizamara iminsi ine uwo ngo nyine wazaga kumbwiriza ati icyo giterane Imana yambwiye ngo nkigutumiremo iyo minsi yose ntizarangira ubuzemo n'umunsi n'umwe nkavuga nti yarasaze sazabura kwinywera urumogi koko ngo ngiye mu giterane guterana barateranya umunsi wa mbere ndi nyuma y'urusengero bakavuga indimi numva bagahanura numva bakabwiriza numva mbese icyo bakoze cyose narumvaga ariko nkumva nta kintu bimbwiye nkumva ntibimfasheho nkumva kuko nari ncumbitse noneho inyuma y'urusengero mbayeho muri ubwo buzima barateranya umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu ku munsi wa kane njye kumva numva umuriro benda gusoza bibaye nko mu masaha cyenda numva umuriro uramfashe ndavuga se uyu muriro umfashe urashaka kumva ikibotsi cy'umuriro gisa nkaho kinkurura kinjyana ku rusengero avuga se aba bazimu noneho bamfashe babita gutya noneho nkumva bimeze nk'ikiziriko urabona nk'ihene iyo bayiziritse ikiziriko bayikurura bayijyana kuri kuyahura nyina aho iri burishe nkumva ni nka kwa kundi nyine umuntu aba ari imbere akurura ihene nkumva nk'ikiziriko gishamitsemo hano mu mugongo nkumva kirimo kirankurura kinyerekeza ku rusengero ariko urumva nta mbaraga noneho nari ngifite nakurikiraga za mbaraga zigize gute ziri kunkurura nashidutse ninjiye mu rusengero kiduka rwicayemo nsangamo umuvugabutumwa uri kubwiriza bamwitaga Vedasta ngo yari w'igitarama nsanga ari kubwiriza ariko nakumva ibintu avuga nkumva ni ibyanjye nakumva ikindi avuze nkumva ninjye nkavuga suramuswa ninde wamumbwiye ibintu byanjye ninde wabimubwiye
noneho ariko nkumva ndi gushya nkumva nabuza amahoro nkumva meze nk'umuntu w'umusazi ntera gatoki kubera ikintu ndi gushya nibyo byatumye ntera urutoki nteye urutoki pasteri wo nduza kumbwiriza yica y'imbere imbere hari umushyitsi uri kubwiriza arangije aramubwira ati ihangane ho gato uburekeye twumvura umuntu ikintu ashaka kuvuga kuko aranzi ko ndi ikihe nararwanaga iyo wande waganambaye mini kuri umugina waganankwe rwampagaze mijisho ryatukuye ryatunutse iyo wande baganabe cyangwa ukavuga nk'abagore bakavuga ngo reba ukuntu yambaye nahitaga nk'ukubita ngo cyangwa reba irandaye nahitaga nk'ukubita nta mikino yabagiriye muruba rero nari narakutse yarazi ko ndagashitani arangije aramubwira ati rekeraho twumva ikintu uriya muntu ashaka kuvuga ihangane rwose ntago tuguciye mu ijambo ndagaravuga ati ndihana ibyaha indi gushya indagije aravuga ati imana imbabarire ku nkuru magi imana imbabarire ku mwisigara imana imbabarire ubusambanyi byose ndihana ibyaha byose nakoze ndangije kubyihana numva wa muriro urandekuye kuvuga ko kanya umupasiteri ntabwo yongeye kubwiriza imana yaravuze gusa barahanura abatuzuraga mwuka wera barawuzura abakecuru bavuga indimi imana iravuga gusa paka dutashye nanjye noneho ntangira kumva ikinyenga cy'abarokore noneho ntangira kumva ni byiza nangiye kumva ari byiza baba baranyakiriye mu itorero bamaze kunyakira mu itorero mbaniyakirije no muri korari munzi kuririmba nzi kuririmbira imana witonde nzi kuririmba cyane noneho ngiye muri korari bayitaga beteri ndaririmbye ariko nareba ubuzima noneho ninjiyemo bwa kirokore nubona butandukanye na bwa bundi bwa kiraya natekereza ko umugabo yansohokanaga akangurira ifi natekereza ko harimo n'uwansohokanaga akangurira inkoko yokeje ndetse akaguha n'amafaranga yekama n'amafaranga mbona ubuzima bwo gusonza mu kirokore mbona biranze ndangije ndababwira nti se iyi mana yanyu ko mbona nta kintu ifite ndababwira nti nyamara ngiye ndi kubona ubuzima ntazabushobora inzara igiye kunyica ni iyi mana nta kintu ifite nirengagiza ko cya gihe narakupiswe narabyaye n'ubundi inzara yanyishe kandi nta muntu ukinde babagabo bose ndi kwishingikiriza nta n'umwe uri kugira gute uri kundeba wari ufite umwana umwe nari mfite umwana umwe yari akiri mutorega ibyo bintu byose byahise biba mu kanya gato noneho ni ukuvuga ngo ubwo buzima ndimo naje guhuriramo n'uwo mubyeyi nkijya muri korari wa Kivugiza amvanye muri ubwo buzima nari ndimo inyuma y'urusengero ncumbitse anjyana mu rugo iwe ndarya ndanywa ndambara neza ubuzima bugenda neza ndahabaye umwaka urashize ndahabaye mbere umubyeyi ndahabaye urumva maze guhaga nk'umuntu wakoze uburaya maze kurengwa nyine ndiye mazi haje inkonkobotsi umusore araje arambwira ati ariko se nk'umuntu wakuruhishije koko akakubyaza umwana ntagire icyo akumarira uri umukobwa mwiza usa gutya koko n'uwahe arangije arambwira ati igihe naragukunze numva nshaka kuzakumara umubabaro wose wagize nkakwitaho nkakuba hafi urumva iyo mbivuze iyo ngeze aha mbwira abakobwa ngo bashishose kuko ibyera byose ntabwo ari amata kandi bishashagirana byose ntabwo ari zahabu kuko urumva icyo gihe mbibonye ambwiye gutya ayo magambo meza aryohereye naravuze ati ko byagenda kose uyu nguyu agiye kumpindurira ubuzima arambwira ati nzakwitaho urumva naryaga ndi mu rugo ndi kurya bancumbikiye bamfata nk'umwana noneho singira umucumbitsi icyo nshaka ndagikora nta hantu bampeza mpaha icyo nshaka indya icyo nshaka ariko wabahaje inkonkobotsi ariko ntekereza ko atari satani ntekereza ko uriya muntu uhari njye mbona imana yari ibifitemo uruhare kugira ngo indemere ubuhamya cyangwa kugira ngo inkure ahantu nze ahantu imana inkuye buriya sinzi uwavuze ngo utaramenye iyo ava nta n'ubwo amenye iyo ari kujya ntekereza ariko nari bugendere muri icyo kinyenga cya mbere simenye iyo mva simenye n'iyo ndi kujya ntekereza rero ko ibyo ngibyo byavaga no ku mana kugira ngo inyigishe kugira ngo mbemo umuntu ukomeye muri iki gihe ndimo
Yesu aduhana umugisha rero nuko bimeze waraje aravuga ati rwose naragukunze ubuzima ndashaka kubuguhindura ndavuga ati ndakize mbonye umusore wabonaga ari umusore umeze ute nabonaga ari umusore mwiza cyane yakundaga kuvuga icyongereza gusa yego ebana umuntu baganira nimba arabo bateretana gasimbizi bakavuga icyongereza amasaha abiri agati none mpuye n'uwize na za kaminuza oya minuye ngavuga tandakize birarangi umuhungu arankunze anyeretse kwa nkunze urumva bwa buzima bwanjye atangiye kunkura hahandi atangira yuko tuzaya turyamana urumva nanjye naratangiye kubona yuko ibintu by'Imana bitarya icyo gihe nyine urumva kwera abadayimoni nari mfite narwara umugi n'ibiki byose nanyweye nabonaga yuko iby'Imana bitavamo muri icyo gihe nari ndimo nuko arangije batangiye kuzana ibyo kuryamana ndabyibuka icyo gihe hari mu kwa kane anteye amasomo neza aramfashe turyamanye rimwe ahita nterinda ubye mwana wa kabiri mbanda twise wenda amubwiye ati se ko natwise tego komanda we ntago yayigeza anyereka ko nta kibazo yanyeretse ko ntari bi arambwira ati kumurinda urahazi ndahazi tiweba wihanganye ti nzakujyanira yo rimwe kumurindi dugura ibikoresho by'umwana byose tubyose tubigurira rimwe nawe ndavuga ati nonaguye hashashe nabonye ubukire ukiba kuri wa mumama ubwo nari nkimubaho oya maze gutwita ngiye nagize isoni ni kuvuga urwita ruri kuri wa mama yego maze gutwita ngira isoni ndavuga se umuntu yarantoraguye urumva arandera amaburi kimwe anyitaho yita no kumwana wanje none rebe ibintu bimbayeho nangije ndavuga nti oya nkwiriye kuhava icyo gihe ndahava mavuye njya mu gitegana none hari hari umuntu w'ishuti yanjye witaga mama kabebe imana imumere umugisha nawe yagiye angaburira inshuro nyinshi agenda nancumbikira yesu amuha umugisha mwinshi ndagenda ndamubwira ntuzi ibintu byambayeho mubwira ibyo byose by'uwo muhungu nsangara namuzi arambwira ati rangegera y'umusilamu urumva ati nayo n'ubusilamu ntabubayemo ati n'umuntu ugenda wiyoberanya turi azakumarira iki nangije ndatuza numbwira arambwira ngo tuzajya kumurindi duterura ibintu byose arambwira turiya nta kintu azakumarira n'ubundi wariwe n'imbwa icara hano ubwo ndicara ako kubera ko yarazi ibibazo byanjye kandi abyakira nkajya mfura nkakoropa nkita ku bana be mbese menya ko mbaye indushyi noneho ngiye kubyara umwana wa kabiri uburushyi bwanjye nemera kubukorera nuko ndangije ndiyakira ndavuga tubundarushye nyine nuko ngukubaruha ndangije ndavuga nti nkajya nkora imirimo yose nkabyitaho nkafura kampa imyenda nkajya no kuyifurira muri mpazi ndavuga ati n'ubundi ndarushye reka ahubwo menye ko ndushye menye gukora niyakire ibintu byose ndabikora turabanye turabanye noneho rimwe haje umusaza bari baziranye w'umusinzi akinjira asanga ndi gusonga ubugari asanze ndi gusonga ubugari arangije yinjira avuga ati sobonde nk'iyi ndaya mwayikuye noneho ndangije ndababara ndavuga si uko icyo umuntu anyise indaya atananzi ari nabwo bwa mbere mbonye numva ndababaye na bwa bugari sinaburiye kandi n'ubundi ndi none na bwa bugari sinaburiye kubera umubabaro mwinshi nari mfite ariko noneho atashye mu gitondo araza aramvugisha amvugishije nsuhujije arambwira ati ko ngusuhuza ntumvugishe wabaye iki ndamubwira ati hoya nta gahunda mfite ntago wibuka ko waraye untutse ntisajya nagututse ntitwahuriye se nagututse dupfa iki ubwo yarimo arajya mu kazi akazi aba akaretse arambwira ati ngwino hano muri botike umbwire ukuntu nagututse yari botike ibamo inzoga habamo n'inzoga twinjiye muri botike yanguriye byeri arangije kungurira byeri arambwira ati ngaho tuganire tubundi hariya uhaba gute ndamusobanurira uko macumbitse ko mba ntutwite se ubwo inda yakuze ubu ndatwite yari igeze mu mezi atanu nuko mubwiye uko mpabaye ati reka nguhe udufaranga two kurya ugende urye no muri resitora noneho bibaye ku mugoroba nanone nsubira nayo angurira nanone byeri arambwira ati sundi waje tukiraranira arambwira nawe kuranyishyura arambwira ati senda guhangaye bitanu titurarane arangije arambwira ati reka tugende turarane nyaguhe ubwo nawe kuranyishyura mbere urumva ndatwite turagiye no mu nzu tukinjira mbona ariyambuye ndavuga se waguze puridasi yari ateganye
aho yabaga yarateganye na kabotike ako kabotike nyine twanyweragamo bari bateganye se wazanye pridasi arambwira ati reka da tinazi wagiwe urumva yanyishyuye nanyije namubwira ni ngaho migicere nzane pridasi nasohotse ngiye kuzana pridasi sinagarutse navuze nturi umurezi n'umusaza ndayariye ndayamuriye n'undi sinariye bake ariko ndayariye ariko numva ngize ubwoba kuko nubwo nakoze ibyo byose ntago nari nzi kwiba ndagiye inyuma aho nabaga nari ncumbitse habaga makarigori ndagenda nkaryama banegereza kaza kumiga ngaze gukomanga hahandi ateze ubwo ati ateze ubwega ngavuga ati yandaya yahiranyibye ntegereza kaza ndaheba numvishije ataje bibaye nka saa 5 z'ijoro ndagiye nkumanze hahandi gahoro nyine nk'umujura n'umuntu wibye ndakomanze maze gukomanga barakingura maze gukingura ndinjira numva ariye mpaye n'ikindi gihumbi onze kugura ko nkeneye bwarakeye cya gihumbi cyari ibiryo byaguraga make bitarahenda bwarakeye cya gihumbi barabyutse abo bari bancumbikiye basanga ndahishije igitoki n'ibirayi nakubisemo udushyimbo n'utudodo mundi turariye noneho bukeye nibuka undi mugabo nawe twari tuziranye nawe ndagiye mukuraho ibindi bibiri mukuyeho bibiri nibwo ninjiye mu buzima bwo kuzunguza Nyabugogo habaga mabaru bafunguraga mabaru isoko rya Nyabugogo ryo hepfo batararisenya ndagiye nkajya ndangura umwenda imyenda ya Truasa 2.5 ndagiye ndacuruje nkajya nzenguruka mu mujyi nkazenguruka Nyabugogo hose mpiga amafaranga nanatwite ubwo igihe kirageze ndabyara yego simbyaye umwana wa kabiri nawe n'umuhungu abagabo si babaye babiri uwa mbere afite se uwa kabiri agize se nanabyaraga neza icyo gihe ufite imyaka ingahe uwa mbere namubyaye mfite 20 banteye ndafite 19 mbyara ndi muri 20 rero ni ukuvuga ngo uwa kabiri baje bakurikirana nabura ntago baruta n'imyaka irenze 3 ntago igeramo ni nk'ibiri na kurumva n'ukuvuga ngo ubu ngubu wa mbere agize 14 azayizuza muri uku kwa 8 tugiye kwinjiramo ukurikiyeho afite 12 yarayujuje azuzuza bwo nawe 13 mu wundi mwaka ubwo rero bivuze ngo barakurikirana kuko iyo nahekaga umukuru n'umuto yarariraga ngo bose mbashyire mu mugongo ari babiri rero urumva barakurikiranaga bari nkurikirane ubwo mbambyaye wa kabiri nanone nawe n'umuhungu imfura n'umuhungu umukurikiye n'umuhungu ariko ni nageraga mu gihe cyo gutwita nenda kubyara nanone negeraga nongeraga nkegera Imana avuga ati ntazajya kubyara nkapfa reka nongere negera Imana nkizwe ubwo negereye Imana ndihannye ibyaha byose maze bibisiye nayigeraga imbere nayikubitaga imbere nkayibwira ibyaha byanjye byose avuga ati Imana mbabarira ikambabarira kambwira ati mwana wanjye nkukuyeho urupfu uzabyara neza mwana uzaba muzima nawe uzaba muzima nagenda nkabyara neza abandi byabananiye bakire bafite amafaranga indabazigumyeho byanze nkagera mpita mbyara avuga ati cyakora iyi ni Imana rero ndabyaye umwana arakuze ndamureze atangiye gukura ataranakura neza mbohereza mu cyaro babiri mbohereza mu cyaro ndavuga ati ubu ngubu bagiye kuba kwa mama wanjye noneho nibwo ngiye gukora uburaya neza ndavuga ati mundi sinabukoze ubu ngubu nibwo ngiye gusambara noneho nta kintega murumuna wanjye muri ya wabonye hano ni murumuna wanjye araza ndamushukashuka ndamubwira ati aba bana bajyane basure mama nanjye nzaza kuwa gatanu hari mu mibyizi ni kuwa gatanu nzaza nze kureba aba bana bajyana siko kuwa gatanu nzaza kandi ni uburyo bw'uko ngize gute mbohereje nta nubwo nteze kuzagira gute kuzajyayo arabajyanye ageze mu rugo mama aravuga ati se aba bana kubazanye ati nyine ati mama we yavuze ko azaza kuwa gatanu barantegereza baraheba icyumweru cya mbere kirajize icya kabiri icya gatatu kwezi kurarangiye mama ati aba bana bajyana urumva bari nkurikirane birinyaho bagira gute ibintu byose babikora mama aragira ati aba bana kuko urabazanye ati nuko nyine nta kundi kari abana b'umwana wawe se ihangane n'uburaya ndabukoze ndi njyenyine nta bana bigeraho ngiye kabari kuruhuha
menyana n'umuntu wo kuruhuha wari ufite akabari iwanyu iyo ngiyi wacu arambwiye ati ndashaka kuza kunkorera mu kabari ndagenda ndamukoreye ndahakoze ndahakoze hashize igihe niko hari n'amaroge uwuje uguze byeri umbanyaga itambwira ati ndagukunze tugahita twinyabye muri roge akabaranyishyuye mukanyu ndakabara mbese tuba muri ubwo buzima masanga n'abandi twakoranaga nabo babukoraga mbese hahandi byagiye birakomera uburyo mu abagore bahitaga ku marembo y'urusengero bakahavuma ku marembo yako kabari akavuga ati timandi zafashe uvuga wanjye ntazinjire muri karakabari twari turimo turi amashitani y'abakobwa benshi twese dukora ubwo buraya ubwo rero ndabukoze ndisize amavuta nambaye neza nongeye nishubije ku cyangwe ndakeye no mama wanjye yajyaga hansanga urumva hari hafi utwo nakoreye nkamuha nkubwira ati genda ugurira abana ka kawunga mba muri ubwo buzima ariko nkahura muri saro buri munsi ukeye buri munsi nkajya muri saro mu mafaranga nakwiye mu bagabo nkaho yagize umumaramarira cyangwa mpahira abana banjye babeho neza ariko nkajya muri saro nkajya gukoresha inzara nabaga mfite inzara zahoraga zisize ndende zigera nkahari zahoraga zisize misatsi buri munsi nabaga nsokoje insoko zitandukanye niyo sanganye uno munsi mbaho muri ubwo buzima byagezeho bose akajya ambwira ati se aya mafaranga ujyana muri saro wajya uyizigama akazakugirira umumaro rero ntekereza ko yabaga mpanuriye kuko uko yabimbwiye mu nyuma niko byangendekeye umva amafaranga yose nayapfushaga ubusa ntazi ko iminsi mibi izagira gute izangeraho hama rero ndahabayeho mu kabari ndakunzwe mbaye icyamamare nari nzi kubyina noneho kuko ninjiye Cadillac na Sky Hotel ngenda mbyina naragiye mbicyamamare noneho menya kubyina hahandi nabyinaga abantu bose bakarangara ndagiye mu kabari nkajya mbyina bantu bakaza kureba uko tubyina mbaho muri ubwo buzima mbese mbona ko nafatishije nabaye icyamamare namamaye nkumva ko nyine ari ubuzima buryoshye iby'Imana urumva nabiteye umugongo ariko masanga undi nawe yari yaraguye nawe ari umuhanuzi bamwitaga umutima yari yaraguye ari umuhanuzi twese dukora mu kabari turinda ya yari umuhanuzi nanjye nariwe noneho tugasinda twamara gusinda tukaririmba bakiriya bose bashize tukaririmba undi tukavuga indimi twasinze indirimbo z'Imana ni ukuvuga ngo akibuka ibintu Imana yamubwiye turi kuririmba aho ngaho kambwira ati kade uza amasezerano Imana yari yarampaye akayasubira ubwo twasinze akayasubira akayambwira nanjye nkamubwira iby'Imana yambwiye byose ubundi tukarira ubundi tukaririmba tukavuga indimi twanasinze nuko ariko arangiza tukavuga ariko Imana izatugirira neza ariko nubwo turi muri ibi ngibi ariko ibintu by'Imana numva biryoshye noneho nkumva mfite impano yo kuririmba naririmba nkumva iby'Imana biraryoshye handi no mu kabari wacu mu cyaro kuko twabaye mu cyaro tukajya tunywa urwaga urumva noneho nabaye naho turahagera nkajya nkunywa n'urwaga noneho navuye kuri byeri njya kurwaga wari kuvuga ngo wageze ugira impano yo kuririmba ubu ngubu turirimbireho kaza kwibagira ukaza kugenda turirimbiye kandirimbeho agace gatoya k'indirimbo yo mu gitabo wenda cyangwa uko mbiyoborwamo ndaririmba agace gato kugira ngo mubyumveho gatoya mu magana menshi y'abanyabyaha yantoranijemo ngombe inshuti ye narabohowe wenda muririmbira zaburi nyinshi mu mutima wanjye ni igitangaza pe gose ni igitangaza ko Yesu yanyijije umwuka we wera ni ujya unyobora kuza ngezi wanjye mu ijuru amahoro haleluya amina umva uzi kuririmba ni ukuri yesu washobora kwiyandikira iyaho ndirimbo nabishobora uzayandike pe nzayandika kuko mu masezerano Imana yampaye
ibi byose turi gukora ibi byose turi gukora Imana yari yarabinsezeranije irambwira ngo uko byagenda kose ufite ubuhamya bwakiza abantu kandi abantu benshi bagakira cyangwa bari gukora ibyaha nk'ibyo wakoze bagahinduka bakava mu byaha bari gukora irambwira ngo nzakunyuza ku itangazamakuru kandi amatangazamakuru menshi atandukanye kugira ngo abantu benshi bahinduke bave mu byaha irambwira ngo kandi nzakugira umuhanzi uzaririmba indirimbo zawe ku giti cyawe rero imaze iminsi n'ubundi mbwira ngo andika indirimbo nyura mu buhamya wanyuzemo ugende wandika indirimbo rero uko byagenda kose nabyo ngiye kubishyira ku murongo kandi nabyo Imana izabikora uri gukurikira kino kiganiro Imana ishobora gukoramo ukumva araguhamagara kubwiye ngo ya ndirimbo warayanditse kwishyure ujye muri studio yikwishyurire uko Imana igira inzira zirenga igihumbi nta kiyinanira ndabizi kandi ijambo Imana yavuze ntabwo rijya rihera ariko ntabwo rihera yego ubwo twari dukomeje ushyiraho ngaho mu kabari nkiraho ngaho mu kabari kuruhuha yenda hakoze ndahakoze mbayeho muri ubwo buzima ariko iminsi iragera imaze kugera nanone banterinda ya gatatu yego bamaze kuntera inda ya gatatu ndavuga se none ibi ni ibiki umugabo utandukanye yego ubwo ugize abagabo batatu ngize abagabo batatu n'abana batatu noneho bose nyirakabare bari untera inda kuko umva twaragiye dushyikirana uko yanjyanye mu kabari tugenda tuba inshuti tukajya turyamana kandi yari afite umugore w'isezerano okay abanteye inda amaze kuntera inda ndamubwira ati ndatwite ati uri kwiganirira urabeshye nkabona bifata nk'ibintu by'imikino ariko nkamubwira ati nyamara ndatwite nkabona arabikinisha noneho inda itangira kugenda ikura tangira kugenda ikura twa dupantara nifungagamo nigize umustari dutangira kugenda twanga ariko nkaba nzi kubyina abakiriya bankunda nzi kubwira abakiriya neza okay indigeze mu mezi atatu nibwo umugore we hari imbyira ngo yagendaga nyitegereza ndeba kavuga ati nyamara ura muntu menya atwite niko kuko yagendaga yumva amakuru bamubwira ngo umugabo waradutereta rika akaba ataradufata hama rero akabwira umugabo we ati kadete na mutima ntago mbashaka muri aka kabari nyona hari ku mugabo kuko yatwemeraga dufata neza n'abakiriya tari no kubakiriya gusa urumva nawe muri izo gahunda naho yaratwemeraga none akaburuka twirukana bakabiganiraho bagaserera umugore ati bari abakobwa simbashaka umugabo nawe ati nanjye ndabashaka mbese bikaba rwaserera ariko igihe kiragira umugore yifatira umwanzuro atwirukana umugabo adahari aravuga abwira kesiye ati babarire ubasezerere batashye aratubarira turagenda ariko ubwo ngiye ntwite ndangije ndavuga se ubu ndagenda ntwite bizagenda gute ariko icyo gihe ivarisi yanjye nanga kuyijyana ndayihasiga ndavuga ati nyijyanye nkagenda burundu uyu mugabo wanteye inda hari igihe nazamubura burundu reka rero nyihasige basi nzagaruke nze tuvugane nje kuyitora ndayihasize ndamuhamagara ntumugore wawe uzi ko yatwirukanye tireka da tise yabirukanye ryari ndamubwira ni nyine yatwirukanye batubusuriye ni ndi hano kuruhuha niho nashatse akageto ndimo ku mafaranga bampembye nishyuyemo inzu neza ngenda nishyura inzu ngura kamatera nanga kujya kure arambwira ati ihangane ubura aho ngaho cyangwa ujye iwanyu muri shyara nzaguhamagara tuvugane nyuma y'iminsi nk'itatu ndavuga ni sawa wa munsi yambwiye azampamagariraho mbona arampamagaye arambwira ati gi Kigali tuvugane tego gi Kigali umvangaga ko tuvuganiraho hafi kugira ngo umugore we atagira gutata bimenye ngeze Kigali turicaye ahanangurira ko kunywa arambwira ati rero sha rwose nta nubwo ari njye wagutenda nise guti ati ngenda funze urumva ati simbyara mfite n'amadosiye y'umudogiteri wafunze urumva titwana muhamagara kakubwira ukuntu yamfunze na dosiye ndazifite umaze se bagufunze gute kandi ufite umugore ari we bagakwiriye gufunga wifungishije gute uri umugabo ariko nkaba mufata rekodi ibyo tuvuganye uko anterese ahambwiye ngo tujye ahanaha tujye kubikorera ahanaha nkajya mufata rekodi ibintu byose uko abisubiramo ati wa munsi byagenze neza rerere nkagenda muri kodinga noneho uko ngenda muri kodinga urumva nagendaga mbika ikiganiro tugirana rero
bibaye ngombwa ko nimuka ngiye ndamubwira rero shaka ukuntu wazajya umfasha nzabyara uyu mwana wawe mfite ubushobozi mfite mituwere mfite imyenda y'umwana arambwira ati reka reka ndamwinginga ndamwigisha aranga icyo gihe njya kuri polisi twari twegeranye ndabwira ati umuntu yanteye inda mukorero none yanze kugira icyamarira baramuhamagaza bamuhamagaje araza akinjira aravuga baramubaza ati se koko mwarabikoze tirekarekarekarekarambeshyera nanjye baramubaza ati se koko mwabikoze inshuro nka zingahe tigene icumi zirarenga nitwabikoze inshuro nyinshi ariko sinzi impamvu ari kwihakana umwana noneho ariko nkabona nta gihamya mfite sinzi ukuntu nagize agatima nibuka yuko namurikodinga mbashyizemo rikodi ya mbere ukuntu yanteretaga ati duhurira ahangaha jya aha n'aha gasubiramo bya bintu byose twagiye dukora yumvishe rikodi ya mbere n'iya kabiri tarekera aravuga ati se koko urashaka iki ndashaka amafaranga rubanye umuntu wabaye indaya n'ahandi nagushaga icyo gihe hari ku mafaranga ndashaka amafaranga yantunga nyine mu gihe ngitwite nose urabona nzarya iki nta n'uwampa akazi ntwite namwe ubwanyu mwanyirukanye ari mwebwe banyirinda nse umuntu ajya gukorera ntwite indi itariye n'uwe tise urashaka ngaya ndangije ndavuga nshaka nk'ibihumbi magana atatu arangije arambwira ati ubwo se magana atatu urabona nayakura ati mfite senkani ndangije ndavuga ni senkani unywere ijoro rimwe mu kabari wawe ubu yantunga paka ntwite epeje nyine abuze uko abigenza arangije aramubwira ati muhe ibihumbi ijana amaye ibihumbi ijana turatandukanye gutyo aranampamagara nimugoroba ati sanga urebe ka mitsingi twagiye kuri ntuze kuri baki kuri popire ahita abikuza ijana arampereza ndagenda nimugoroba arambwira ati wanguriyemo akantuzi ndamubwira nti ntago bishoboka ariko ubwo ngubwo umutima uhita umbwira ati rero kuri uwo habaga akanyanga turangura ijerekani ya kanyanga uru noneho ugenda ugure ikesi ya peti y'ibitsingi ugure ikesi ya turubo na sikoro gatanu na pirimusi ubundi ubishyire mu nzu yari inzu nini ubundi ujye ubicururiza aho ngaho ubwo ngubwo ndabiranguye ndanguye ijerekani ya kanyanga ndanguye izo nzoga zose ndavuga ati nzajya abakiriya mbahera iwanjye noneho ntangira kugira abakiriya ba kanyanga nkajya ncuruza akanyanga icyo gihe agafanta kaguraga 800 gafanta ka kanyanga umva ncuruje ikintu cyitwa kanyanga ncuruza na byeri ndagenda noneho n'abapolisi b'amashumi yanjye muri bya bihumbi ijana babamo inshuti zanjye mva hahandi rwose nta n'uwanjyana kuko twari twarabaye amashumi ncuruje kanyanga noneho nkajya nyinywa ko kandi nanatwite hahandi nageze ku rwego rw'uko nanywa agapirimusi icyenda nkarenzaho agapipiri ka kanyanga ngera ku rwego urwo ndurengaho ngera ku rwego rw'aho nanywaga ikesi ya peti mitsingi ndi njyenyine urumogi ndacyarunywa ntago nigeze ndureka narakomeje ndarunywa nkajya nduvanga n'ibyo ngibyo ngira ngo icyo gihe niyo mpamvu nagiye kubyara mbyara akana kananutse kari gato ntekereza ko ndavuga ati ubu wasanga ari kanyanga n'urumogi byatumye kanyunyuka kakaba gato mba muri ubwo buzima ndabyaye uwo mwana w'umukobwa niwe wa gatatu ndamubyara ariko ndamubwira uwo mugabo nti nabyaye tisa wabyaye iki ti nabyaye umukobwa tisa we icyo gihe rwose yohereza umukozi twakoranaga ati genda undebere ariko ndebere kako kana ari akanjye umukozi araje asanga rwose akana kavuga ati ndabona kajya gusa n'abawe mbese tubayeho muri ubwo buzima noneho urumva nkajya mbona abakiriya noneho mbona amafaranga nkajya nisohokana no mu kabari we nkigurira icyo kunywa hakundaga kuza n'abahanzi yajyaga batumaho baba baje nkasohokerayo oya abo ntabwo bazaga hari uwajyaga aza bitaga gandi hari uwigeze kuhaza bitaga gandi wo mu gitega icyo gihe yahaje njyayo ndisohokana nigurira icyo kunywa mbese muri make mbaho ngaho ariko ndagenda nyine ngumeza ubushitani ku buryo yanamvugaga nawe bikaba ibibazo urabona iyo umuntu ari mu buraya hari ubwo ahura wenda n'amadega atandukanye akaba yafungwa cyangwa agahura na polisi bakamukubita we ntabwo ugeze ukora amadega ngo bagufunge oke nafunzwe rimwe oya kabiri hari igihe nafunzwe ndi muri
ndi muri Sky Hotel uwo mugabo twabyaranye umwana wa mbere yansohokanye amaze kunsohokana turi kubyina umva kubera nakundaga isigara kandi mu imbere nta sigara ryabagamo ariko hanze habagikarito y'isigara pridasi amabiskwi ibintu nk'ibyo nyine abantu basohotse hanze bazaga kugura isigara hanze na pridasi bagiye gutahana nara umutima urambwira ati sohoka ugiye kugura itabi ndasohoka nyigura isigara bakiri impereza ngihereza ibiceri sinamenye igihe aba polisi banyoreye panda gari paritse babanyicajemo babanjyanye igikondo nari mfite imisatsi myinshi miremire igwa hari inyuma mu mugongo ngezeyo baranyogosha baranyogosha umusatsi wose bawumaraho indaya zihambonye zikavuga ati noneho bazanye umukobwa w'icyuki narababaze kunyogosha baravuga ati sha buryo koko ubwiza bw'umukobwa n'umusatsi tuzi ko wamwogoshe ntunakaba babaye kabari gusa nabi ndagiye mbayeho muri ubwo buzima banjyanye icyo gihe bamfunze ntwite umwana wa mbere indi ifite nk'amezi ane icyo gihe rero bazana umuzungu zayi bari bafashe abyara umwe ahita muri iryo joro bamuzanye indi ihita yikoroga abyara umwana upfuye barabyuka nyine baravuga ati abantu bafite ibibazo bashobora kuba batwite bose mu bafungure umva noneho hinda ya meza ne nayizanye imbere umva narayihishaga abantu batamenya ko ntwite kubera ari bwo bwa mbere ariko noneho yaje imbere iwa nk'iyatandatu kugira ngo nze ku mwanya wa mbere wabo bari bufungure icyo gihe baramfungura bamfunguye icyo gihe nicara muri taxi nta n'ijana mfite ku gikoni ndavuga ati ngiye gutaha muri tagisi kandi nta n'igiceri mfite hano habaga taxi bwatwegeranye habagamo na konvayeri ni ukuvuga ngo bakwishyuzaga ugiye kugera aho ugiye turagiye tugiye kugera kuri gereza ndavuga ntaho ngaho ndavamo konvayeri ati ba wishyura nawe ndavuga ati kanya kuri buriya wabaga ndakwishyura mvuye isheni nta n'igiceri mfite z'imperuka no kurya imfungure zari zimereye nabi wowe uri kuvuga ngo ndakwishyura konvayeri nawe ashatse kuniga turanyishyura agahambirwa wandaya ubwo nipfutse ikote mu mutwe wanyogoshe nta gasatsi mfite abagenzi bari barimo babonye intambara igiye kuba intambara umugabo wari wicayemo aravuga ati have rwose reka uwo muntu agende mwiserera ndakwishyura yebwo baba baramfunze bwa kabiri nanone ndaho ngaho kuruhuha nabwo nakiriye abakiriya baraje ndabaseriva umwe turanararana ariko ngo bakaba ari abajura bakaba kugira ngo mbakire hari umwe twe tuziranye bamwitaga Pastor Claude w'i Burundi yari umurundi nkajya mwakira ari umukiriya wanjye uzakangurira burushe mbese iyo yazaga nabaga nzi ko uwo munsi yaje ndi burye ndi bunywe ari umukiriya w'imena mfite noneho urumva twaragiye tuba inshuti ubwo arampamagara arambwira rero urumva nk'umuntu w'umuseriveri uha keya buri kimwe kandi uhagera akanawe ukamugurira buri kimwe mbese naramwubahaga arampamagara arambwira ati hari abantu banjye bagiye kuza aho ngaho babiri bavuye i Kigali ubwo ni mu ijoro nka saa yine arambwira ati kandi nta mafaranga bafite bashiriwe rero ubanyakire rogi mbararemo numara kubanyakira rogi mu gitondo ndaza kubareba nishyure wumva nk'umuntu uguha buri kimwe iyo yahageze numvaga yari iturufu y'ibinambwiye mbwira bosi nti wa mukiriya wanjye Pastor Claude njya nakira nti hari abantu be bagiye kuza hano none arambwiye ngo mbafatire rogi araza kwishyura mu gitondo ati nta kibazo byipevere niba atakwishyura nzayagukata ku mushahara rero nk'umuntu nariragaho numva rwose ni sawa ndangije ndabafashe baraje mbahaye rogi umwe arananterese turararanye undi nawe ararana na mugenzi wanjye wundi nawe twakoranaga buracya barongera bararara kumbe ariko uwo nguwo nkabona umwe yambaye jiri ariko nkabona nubwo yambaye jiri nkabona nta moto azanye nkabona agacitse n'urutoki rw'igikumwe nkabona afite na kontake nkibaza umuntu ko afite kontake nkaba mbona afite jire y'abamotari kandi moto akaba atayigejeje hano umumotari ariko sinabyitaho ndavuga ati buriya wasanga afite aho yasize ayiparitse hariya mu mujyi nuko kumbe moto baje bageze gute bayibye wa wundi nita ngo w'icyubahiro nita ngo niwe Pastor Claude ahubwo niwe wambutsa moto
niwe baha imari azijyana Burundi kumbe baje aho ngaho kukabari motima amaze kugira gute bamaze kuyigeza aho yambukira yambutse baje kuraraho moto yamaze kwambuka reka rero urumva turararanye tubaye inshuti urumva ni nange wabaye adresse yo kugira ngo bahagere babonaho baryama reka rero bazatashye bahamaze iminsi ibiri bahatashye urumva ko ari babiri wa undi kibamba utari uwo wambaye amajire niwe wari boss urumva niwe wari ufite isoko rya moto reka rero azarya wa undi wambaye amajire ucitse urutoki amuriye barangije baravu amuriye we yarabyutse aragenda wa wundi atazi igihe yagendeye uwo twararanaga niwe wari boss muri make noneho wa wundi abuze mugenzi we kandi ariwe twararanaga arangije ahita avuga ati nta kuntu uriya mugore uriya mukobwa nta kuntu atabizi niwe bararanaga ni nawe watuzanye muri aka kabari niwe wadufatiye n'amarogi yo kuraramo arangije aratekereza aravuga ati uyu muntu arabizi ahita hamagara boss we nyiri moto yatwarira i Kigali ngaramubwira ati moto yawe yarabuze kandi moto nugera kuruhuha ahantu mu kabari uzabaririza umukobwa witwa Cadette numubona uzaba wabonye moto ubwo bantanze ntabizi nanjye ndaho mu kabari ngiye kubona mbona abapolisi bano b'i Kigali nyine baje batambaye batambaye iniforume muri mba babita CID sinzi ukuntu nabyumvise mbona baraje ngo bagenda babaririza mu tubari twose bashakisha umuntu witwa Cadette kubera ko yeye yabahaye ibimenyetso byanjye nuko ngana uwo babonye bagasanga siwe neza neza ngo bakwiyeho bagiye gutaha ngo barababwira atariko hari ahepfo hari ahandi hantu hari akabari baraza bahageze njya kubicara mu kabingaro njya kubakira reka da habakiriye mugenzi wanjye maze kubakira baramubaza ati se hano nta muntu witwa Cadette uhari baravuga atarahari barampamagaye bakimpamagara barambaza ati umusore wakiriye w'umumotari n'undi bararanye hano umumotari ucitse urutoki bakibivuga ucitse urutoki mpita numva wa wundi ndababwira ati narababonye nangije arambwira ati rero dushaka moto yaraduhamagaye tubwira ko nitukubona wowe tuzaba tubonye moto yampaye rero bisi n'ijuru birangwiriye noneho mpita ntekereza waho undi twararanye ndavuga ati koko nkubita hagatima nibuka ko yari yambaye ijire nibuka ko yari afite na kontake ariko moto ntari kuyibona ndavuga ati bari abantu wasanga ari abajura noneho nsanga bafitemo na nimero bavanye muri MTN ariko ku bw'amahirwe ndebye ku rupapuro nsanga nta nimero yangiriho kuko bagiye bazihamagara zose ngo barebe ko iyange isona nahise mu gihe bakiri kubireba nahise nsiba za zindi za wa wundi twararanye ndavuga ati bataza no kureba muri telefoni bagasanga tuziranye ariko n'ubundi nsanga nkoze ubusa ngo nyine kuko tuziranye kuko nanabakiriye ari nanjye wabafatiye rogi bosi nawe ababigiyemo aravuga ati niwe wabafatiye rogi nta kuntu ibyo bya moto atabizi kandi koko numva ni kesi ikomeye ariko nsanga byangiyeho nanjye ntagize gute ntazi ukuntu byangezeho baravuga ati niwe wabafatiye rogi duhe moto ndababwira ni ukuri ntabyo nzi ubwo ngubwo bafata roshambure bankingiranamo bafungira inyuma baravuga bati mu gitondo turamujyana kuri polisi ubwo ndatwita umwana wa gatatu uwo bosi mu gitondo barankinguriye bati karaba mu maso wambara utwenda tugende kuri polisi banjyanye kuri sitasiyo kuko bakumva ibyo bimenyetso by'ukuntu nabafatiye rogi n'ukuntu navuganye n'uwo mastermind wabo wambutsa moto urumva basanga koko ndarenze ndi icyamamare ninjye wariye moto ariko nkaba njyewe pe sinzi n'uko byagenze sinanayibonye sinigeze nanayibonesha amaso rero ibimenyetso byose bisa nk'aho bimamye baravuga ati biraguhamajya muri kasho baramfunga maramo umunsi wa mbere urarangira uwa kabiri urarangira ndatwite uwa gatatu urarangira namazemo iminsi itanu ye noneho nza kugiramo umupolisi wakundaga kuza kumwera ku kabari buri munsi akaza akambaza akambwira ati kusiga mbwiza ukuri kugira ngo menye ukuntu nkukurikiranira ibi bintu turebe ko wava muri gereza amubwira ati ni ukuri ntago moto ni ukuri sinigeze nanayibona mubwiza ukuri
ariko ubwo nawe muri gereza ndi yo nabonaga udufaranga nta kindi naguraga nahitaga ngura isigara noneho natumaga hipaki y'intore nyine kuri urumva ko abapolisi twagiye tumenyerana nabakiraga barandekaga nkicara nkinywera kuko bambonaga mu kabari nk'abakira bari babizi n'ubundi ko nakuyeho mu itabi barandekaga nkarinywa nuko arangije arabikurikirana uwo nguwo araneka neza arabikurikirana azana uwa mbere basanga icyaha kimuhama bamufunga umunsi wa mbere wa kabiri baramurekura azana uwa kabiri ku buryo agiye yikorera iperereza uwa gatatu basanga kiramuhama ari muri abo ngabo bambutsa moto akimufata bakimubaza bakimujyana mu biro bakimubaza yahise ambwira ngo soho fata utwawe witahire mva nibyo nari mfite nabitaye baho muri gereza ndiruka naho gaticiyishe n'ubundi nta jeni idacika umugani wa wabandi sinajya no nibyo nari mfite nabisizemo mbamvuye muri gereza gutyo nubwo buzima rero nanyuzemo bamfunga kandi tugeze ukiri kuruha mu kabari n'ubundi icyo gihe bamfunze nyine ndaho mu kabari mbandabyaye nyine nabikubwiye kuno nabyaye wa gatatu ngumeza ncuruza ntuze Kanyanga ako nkumva narangura n'urumogi ako nkavuga se amakesi abiri nzafata urumogi ndugerekeho ako akaba hari n'abo twabanaga mu gipango barucuruza nkabona ukuntu biba bikaze ndavuga ati reka reka kangomeze nizirikeho igisasu cya Kanyanga mbaye muri ubwo buzima mbubayemo igihe kigeze akana gatangiye gukura umva n'ubundi ndacyari indaya unterese rwunda nsangaho ndavuga ati noneho umukobwa twabanaga wari inshuti yanjye bitaga Christine arambwira ati ubuzima hano inaha nta mafaranga agihari reka tujye gukorera uburaya ku Gisenyi ku Gisenyi mafite y'abakobwa b'inshuti zanjye bari kumbwira ko ariho hari amafaranga bindaye ndavuga ati twagiye tugurishije ubukoresho bwose twari dufite tuba tugiye Gisenyi tujyana matera mfite umwana inabyaye wa gatatu yaragize nk'umwaka n'amezi makeya yaragize nk'umwaka n'ukwezi kumwe cyangwa umwaka n'amezi gutyo hafi abiri nuko turagiye tugeze ku Gisenyi ababonye akazi ko gukora mu kabari noneho njyewe mba nta kazi mfite njyana murumuna wanjye ndamubwira nti ubu ngubu uriya nyine wabonye yari akiri muto ndamubwira nti ugiye kujya nsigaranira umwana nanjye ngiye ku kazi ariko ntabwo azi akazi tuzajya dukora atazi ko tugiye gukora akazi k'uburaya nuko turagiye nsigaraniye umwana umunsi wa mbere nsigaranira umwana wa kabiri nkajya njya mu kazi dekada umva nibwo nari nkihamenye ntarahamenyera kandi Gisenyi barakupitaga ntibagarure noneho uwo mukobwa wabonye akazi kwaho mu kabari ko guseriva noneho hakaba hari akabari kaberamo ikimasuro bakaba harimo abamasuzi arambwira ati ko sundi kuzi kubyina waretse nkagusabira akazi ko kubyina ukajya umasuro ndavuga ati wevugana na bosi yendi tayari bosi baravuganye aravuga ati we nimbuzi ko ashoboye azi kurya umuziki uzamuzane ajya tubyinira tazajya abyina ku wa gatanu no kuwa gatatu no ku cyumweru mistatu nuko ninjiye muri ubwo buzima ndagiye baranyakiriye ndabanza ndipampa neza ndi mu rugo umunsi bampaye akazi umugoro ubugeze twatangiraga saa mbiri ndabanje nkweye urumogi mbye rufatika aho gatungiye kujya kuri stage kabisa ngomba kugenda narwujuje nkubisemo n'ubuyoga bwabaga Igisenyi bitaga sikayi ndatunkweye noneho ndasaze hahandi nabyinnye nibyo nabyinnye simbyibuka hahandi ngo nabyinnye mbyinisha na bosi bose ndagenda ndamuhagurutsa ndamubyinisha nuko ninjiye muri ubwo buzima bwo kumasura ndabyinnye mbyinisha bose bo nyine ngo bakabona nabaye icyamamare bakabona ibyo nsanye ngo nibishyashya kumbe nasinze urumogi rwanyishe nubwo uyoga nimennye mari bwo bwa mbere mbunyweye bwanyishe no kubyinisha bose sinari nzi ko naramubyinishije numvaga babimbwira ati se wari wasaze kugira ngo tuzi ko waje ugahagurutsa bose ndanamuzi se yampaye akazi ariko ntawe nzi nuko ndabyinnye bose nyine akaba yarakoresha yari afite umukozi mu rugo nyine urumva yari umugabo akaba afite umusore mu rugo umukorera amasuku akamutunganya ibintu byose neza noneho
nyine nawe wamukoraga ko yari umustari w'icyamamare nawe wikundiraga abagore arangije aragenda aramubwira ati si umukobwa nazanye noneho ubyina ati ni umuzungu kuko nari narisize amavuta nari narisize nakubiseho plante urumva nyine narazimanganyije ibimenyetso nk'umuntu ubyaye abana batatu ubukecuru bwose bw'abo bana batatu narabuzimanganyije noneho ndisiga kuko nisigaga amavuta acanze ndagenda mba nk'umuzungu ariko ku buryo utari gutandukana nyangu menye ko ndi umunyarwanda niho nakubita hiyo plante n'amaguru yo nakanagizaga hasi ibirenge wajyana umuzungu kandagiye hasi yari yaratukuye ahantu hose navuga ati wewe wonazanye n'umuzungu kabisa wagira ngo si umunyarwanda tumva tarabyina ntibagarure tubakabari kanjye kagiye gutera imbere uwo ngo ati nanjye ndaza kumureba bose nimugoroba ndaza kuba ndi mu kabari nuko nimugoroba araje akimbona avuga turi umuzungu ntamuterese nanjye ntago byavamo nuko ahamagara manager w'akabari aramubwira ati genda umbwire uriya mukobwa aze hano mvuye kuri stage ndagiye maze kugenda ndinjiye turavuganye nambwira ati sako nagukunze niba nzungurira icyo kurya anguriye icyo kurya angurira icyo kunywa ndamubwira ndashaka kabenzi ndashaka n'ibitoki n'ibirayi arangije arabingurira ndariye ndangije kurya aravuga ati ndashaka kuturarana ndamugaragaza uroyafite uranyishyura ndetse nangaye ni niveni arangije aravuga ati ko mfite icumi se ndamugaragaza ati nabwo nta kibazo tugende urumva nariye nahaze yanguriye nanyoye yanguriye na byeri nanywe kuko narabyinaga kuri stage bakanzanira icyo kunywa narabyinaga icyo kunywa cyose bakakima abagabo ubwo yarangije turatashye turatahanye ndamubwira nurabanza unyishyure taza kunyambura abanyagisenyi simba amenyereye dore nibwo nkizi igisenyi arayampaye turaranye turaranye bucyara aravuga ati nakwikundiye ndatashye avuze ati nakwikundiye kugira ngo birangiriye aho burakeye ku manywa agarutse kundeba ati mujye kumpamagarira wa mukobwa aze hano ndaje angurira icyo kunywa n'icyo kurya ati naragukunze dukomezanyije gutyo tumaze gukomezanya tubaye inshuti ariko ndacyabyina mu kabari urumva nabaye icyamamare ninde ubyina ni wa mukobwa ninde uzi kubyina ni njyewe mbese ndagenda ndamamara ku gisenyi mbona ko nafatishije mbayeho muri ubwo buzima nkumva ko ubuzima bwiza ari ukubyina nanjye umuziki uragenda uranryohera hahandi iyo ntabyinaga numvaga amaraso yahagaze ariko agenda nyinjirira gake gake ko tugenda turarana akagenda avuga ati se ko nagukunze gutyo kambwira ati se buriya buzima bwo kubyina mu kabari wabureka nkumva ariko njyewe sinabureka kambwira se wakemera tukabana ntirekareka ntago nzashaka umugabo amubwira ati rekareka narabyaye mfite umwana urumva yabonaga uwo nguwo nari mfite ntabwo yari azi ko nari mfite abandi mu cyaro yabonaga ako gatoya mfite kavuga ati njyewe naragukunze ntirekareka njyewe nta rukundo ngira nigira urukundo ngira ni amafaranga nimba wumva uzajya uyama uzajya uzaye uyafite n'ubu utayafite nta kintu tuzajya tuvugana nuko tubanye muri ubwo buzima akaza ko kayafite ariko akaza akajya ahaha akagura umufuka w'amakara nkabona aguze umuceri nkabona aguze amavuta buri kimwe akagenda kigura gake gake noneho nkagenda mbona koko kambwira ati se ko wajyaga kubyina kugira ngo ubone ibirayi none ibirayi nkaba nabikuguriye wagabanyije kubyina wabiretse kandi koko ibyambwiye nkumva nibyo nanjye ntangira kugenda mbigabanya kuvuga mba nariye nanyweye kuko yarazaga akagura nk'ibiro 20 by'ibirayi yagura bikeya akagura 10 akamena mu nzu mbese turagenda tuba muri ubwo buzima noneho nanjye ndareba koko ndavuga ati reka mbireke kambwira ati se wakemera ko tubana ariko nkumva njyewe sinzashaka umugabo kubera ubwo buzima nagiye nyuramo bwo kubyara abana batandukanye avuga ati bagabo twabanye bara abo abanteye inda tutanabanye baranduhishije reba ubuzima nagiye nyuramo noneho nashaka umugabo bikagenda gute nkavuga ati reka nta mugabo nzashaka ariko agenda nyiyegereza gake gake gahoro gahoro ahaha nanjye nkagenda ndyoherwa kazi igikoresho kitaye impunzi akakigura burundu kiduka ngira gute kiduka twabanye turi kumwe
nuko turabana tumaze kubana kiduka nkwiti ako tubana nyine mu buryo butunguranye akwita umwana wa kane ye tubana mu buryo butunguranye atari bwa buryo bwo kuvuga ngo turi kubana koko nk'umugore n'umugabo twebwe twumvaga ko nyine ari ibintu bidafite gahunda bitazakomeza nkabona nyine ari ibintu by'iminsi mikeya nkabona ari ibintu bidafite igihe nkabona ari ibintu bidafite adresse ariko ngiye kumva numva ndatwite umwana wa kane ndamubwira ati ndatwite maze kumubwira ko ntwite ugize abana bane ku bagabo bane buri mwana n'umugabo wiwe buri mwana na papa we cyarawe none wagira ngo nyice nuko turabanye tumaze kubana ubuzima buranze bumaze kwanga tuvuye igisenyi tuzi Kigali tuje Kigali ubuzima buratunanira ubuzima butunaniye tujya mu cyari wacu mu Bugesera tugiye mu cyari wacu mu Bugesera nabwo ubuzima buranga dutangira kubaho nabi dutangira gusonza yego dutangiye gusonza urumva twavuye igisenyi tuje Kigali tuzi ko ubuzima buzatubana bwiza ikigali biranze ye turi kumwe n'uwo mugabo ikigali biranze bimaze kwanga tugiye mu Bugeseri wacu iyo navutse tugiye gushaka y'ubuzima no dutavukaga he we ni igisenyi wabo dutangiye guhinga ubuzima buraducyanze kurya bitubana ibibazo mfite abana n'abandi bo mu cyaro bahise babama urumva babaye bangahe babaye abana bane uwo mugabo se yabonye uzanye abo bana bane uwi wari umwe yabyakiriye ute nyine nago yabyakiriye neza yarambwiye ati narinzi yuko warufitiwe karakana gatoya nago narinzi kufita abandi bana ndamubwira rero nago nari gufata ubuzima bwanjye bwose ngo mitembe kubwira twahuye uri indaya nanjye duhura ndi indaya rero nago narinzi ko tuzabana ngo dukomezanye narinzi ko ubuzima turimo n'ubundi ari ubwa kiraya nago rero nari guhita niyambura ubusa ngo mfate ubuzima bwanjye bwose mbugutangarize nago narinzi ko tuzabana narinzi ko turi gukora uburaya nyine buzagira iherezo bukarangira rero nimba ushaka ko tubana dore n'ukundi urumva ngaba abana nuko nababyaye ndindaya nyine buri mwana afite se n'undi afite se byose nyine ndabimubwira nimba wumva ubyakira rero tuzabana nimba wumva utabyakira ubwo urikomereza umugabo nyine biramubabaza ariko aratuza turabanaho muri ubwo buzima bubi tubaye mu cyaro igihe kigeze biratunanira handi noneho byatangiye kwanga tukajya tunarwana tukanywa urwagwa rwinshi ariko twamara kuruhaga tukarwana ye kubera ubuzima karakana kanjye kagakobwa kakajya mu kabari nako kugusaba inzoga ari gatoya gafite nk'imyaka ibiri n'igice gutya itatu ye gatangira kujya kajya gusoresha inzoga mu kabari kakagenda kajyanya agapipiri hari hari utubari tubiri akinjira hamwe batamuha kaguma amarira paka bamushyiriye mu gapipiri akagotomera agahita aterera ku munwa akagotomera bigeraho tumwita peresobuteri kubera ukuntu yagenda agasoresha nyine inzoga agasinda ubundi akajya mu burira agacuranguka nyine akaryama tuba muri ubwo buzima ndagenda nanjye mba muri ubwo buzima bwo kunywa igikwangari mvuye kuri ku nzoga nziza ugeze kugikwanga ubundi wahereye kuri za rikeri ngera noneho nahereye kuri za rikeri nka bond 7 GNDB byo ngibyo bivaho noneho ngeze kugikwanga agapipiri kaguri ijana nkweye igikwangari noneho numva kira naryoheye nkajya mbyuka nkaho nagiye guhinga nkabyuka njya gusogongera iyo bamaraga kunsogongeza byabaga birangiye nta kintu nabaga nkikoze nahitaga ntangira nkanywa uhise ati nibaguhe agapipiri undi ati nibaguhe nkanywa noneho umugabo tukarwana nawe yaba yagasomye tukarwana tuba muri ubwo buzima tubaho nta muntu wadukiza iyo twarwanaga na gitifu ntabwo yari gukoraho umugabo wanjye yagiraga amahane yakubitaga karitsiye yose nta muntu wadukizaga tuba muri ubwo buzima rero igihe kigeze ariko tukarwana ariko tukanikiza ye tuba muri ubwo buzima ubwo nta mwana wiga n'abaranura mukuru wigaga nyirakuru yaramwishyuriye yiga
ariko mu cyaro kwiga nyine byari ubuntu ariko nta kintu yarazi kubera gutangira imbura gihe na kintu na kimwe yarazi ubwo ubwo buzima bwa buratunaniye mu cyaro turimutse tuzi Kigali bwa kabiri nge n'umugabo noneho tuza tuzanye n'abana kwaje bibiri na kangahera twaje bibiri na cumi na gatandatu mu mpera hari nko mu kwa cyenda umugabo baratashye wabo ku Gisenyi ahageze bahita bamufunga agiye kuzina baramufunga bamufunze bamukatira imyaka ibiri kuri gereza ya Nyakiriba hari ku Gisenyi bamukatiye imyaka ibiri ubwo mbatsigaye muri ubwo buzima njyenyine n'abana abana bane mu mujyi wa Kigali nta kazi ngira nta na kimwe nta n'ikintu na kimwe twagiraga n'udukoresho ntatwo twabaga mu kazu ka shamburete kangana n'iridirishya muri abana bane ari abana bane nanjye nyina wa gatanu ariko ubwo ku gashamburete tukaba twarakabanagamo n'umugabo ni ukuvuga ngo abanjye n'umugabo twaryamaga haruguru kari agashamburete gahurutuye karekare abanjyewe n'umugabo tukarara haruguru hepfo ku birenge ku mirambirizo tugatambika amakarido abana bakaryama ku birenge byacu inyuma y'ibirenge byabo nabo ari inyuma hari urugi tugatereka mu dusahane n'udusafuriya tuba muri ubwo buzima mugabo bamufunga turi muri ako kazu ndareba ndavuga se ubu buzima ndimo ni bwoko ki urumva ibintu byo gusenga nagiye mbireka uko nagendaga mbyara niko nagendaga mbihagarika uko ngenda mbyara ngenda mbihagarika ariko numvije umutima urambwiye kuko nari naraguye ndi umuhanuzi ijwi rirambwiye ati se ibi urimo n'ibiki wahagurutse ukongera ukajya mu bihe byo gusenga ubwo nambaye ubusa nta n'ikintu na kimwe mfite iyo ngeze aho hantu njya nkunda kubwira abantu uko byagenda kose ikigeragezo cyose waba uhagazemo ubuzima bwose waba uhagazemo nta kintu Imana idashoboye kandi ikigeragezo kiza gisubiza nta kigeragezo kitagira iherezo iyo wemereye Imana ukayikurikira koko ugasenga Imana by'ukuri uko byasa kose ntago cya cyiciro wari uriho iyo wasenze neza ntago ari cyo ugumaho Imana igenda ikuzamura gatoya nimba wabwirirwaga ukanaburara ukagenda urya saa sita nijoro nturye kuko Imana ntabwo yahita ikorera ibintu byose rimwe iyo mbivuze gutya rero mba nshaka kubwira umuntu wese unyumva usenze igihe ukabona udasubizwa ihangane kuko uzasubizwa kuko umuririmbyi yararirimbye ngo ihanganire igicuku utegereze igitondo nk'uko yabika itabika amaherezo buzake uko byagenda kose rero nubwo hari igihe umuntu asenga akabona ntago uri gusubizwa si byo rata ariko igihe kiragera isaha y'Imana yigeze urasubizwa Imana ishimwe rero ubwo nkomereza aho ngaho mutima urambwira ngo haguruka usenge ndahaguruka ntangira kugishira ntangira kugenda mbwira abantu nihanye ibyando ngiye ndihanye noneho ariko noneho numva mfite ingamba cyo uba wenyine nta mugabo arafunze ariko noneho numva mfite ingamba muri njyewe numva noneho byahindutse numva ntago bikiri nka kwa kundi najyaga nkizwa nkongera nkagwa noneho numva mfite imbaraga ndahaguruka ngishiru mbwira abantu tumwijuru dufite Imana ndahubwira nti dufite Imana itabara ndahubwira nti dufite Imana yambika nambaye igitenge kimwe ariko nkahubwira nti Imana irambika Imana iragabura ndibutahe natwe tuburare n'abana ariko mvuga Imana bugacya nkasubirayo nkavuga Imana bugacya nkasubirayo nkavuga Imana bugacya nkasubirayo nambaye igitenge kimwe nkabwira abadamu ati mwijuru dufite Imana itabara bugacya nkasubirayo nkabwira ati Imana irarengera nambara imbaraga zo gusenga nsenga Imana Imana idukura muri ya shamburete umugabo yari yaradusizemo arafunze kurya birakomeye kwishyura inzu birakomeye ni njye n'abana twenyine biragoye nta mwana wiga tubaye muri ubwo buzima tububayemo ndasenze Imana idukura muri shamburete tujyana mu nzu y'icyumba na saro uvuga uti mwayivuyemo gute aho naho ni ubundi buhamya kandi nabwo bukomeye iyo ngeze aho ngaho njya mbwira abantu kwihangana kwihangana bituma umuntu anesha bitera kunesha ndangije muri icyo gihe mba nkubitanye n'umusaza
twari tuziranye kera muri ibyo bya wa undi nigeze kwiba bya bitanu ha ha ndi navuze nkihisha ye bura rero mwibye icyo gihe byararangiye none turakomezanya tuba n'inshuti izo gahunda zose tukajya tuzigera noneho tuza gukubitana ndi muri ubwo buzima narakubiswe ariko nsenga arambwira ati se umubayeho muti ndabwira nti tumeze nabi na nyirinzi agiye kudusohora mu nzu arangije arambwira ati rero ndeka nguha amafaranga yo kwishyura inzu arangije ampa amafaranga yo kwishyura inzu tise mufite icyo kurya nti nacyo ntacyo dufite ati reka mbaha amafaranga munahake turahashye twongeye guhura arampamagara arambwira ati se waretse aho kugira ngo nishyure inzu yanjye mbamo nishyure niyo mubamo washatse inzu tukajya tuyibanamo nkajya nyishyura ari imwe ariko nanjye sinigurira ibyo kurya muri restaurant ngo namwe mbahahire tukabana amafaranga ntanze ukajya uteka nanjye mukansigira ibiryo ndavuga noneho ndavuga nti basa ubuzima bwaba bugabanyutse reka mureke tubane mugabo wanjye ari muri gereza sanya undi mugabo mu nzu turabanye turi mu nzu y'icyumba na saro kajya arara mu cyumba njye n'abana banjye tukarara muri saro tubayeho muri ubwo buzima ariko akarara dutuka numva nari namaze gukizwa nari nafashe ingamba muri njye nkumva ko icyo yansaba cyose kidakunda kuko niyemeje guhinduka kuko noneho numvaga mfite ingamba zo gukizwa pana bya bindi nakizwaga nongera nsubira inyuma nkumva noneho mfite imbaraga zidasanzwe nkumva nshaka gusenga Imana noneho akarara ntuka kavuga ati wandaya we binyendaro byawe ndabigaburira bikarya bigahaga nubwo busabwa wawe ntago ubumpaho wagize ukampa kuri ubwo busabwa wawe nkajya mbona uko mpahira abana bawe nkagira umubabaro nyine nkarara ndira abana bumva nkagira umubabaro aho ndyamye muri saro n'abana hahandi hari igihe yazaga turi kurya agahita kandagira gutya mu iparato avuga mu iparato gutya twicaye nge n'abana turi kurya agahita kandagiza mu rukweto tukaba turabiretse kurya tukabihagarika munda akajya kisararanga ubwo busabwa uba wabunyimye biki n'ibiki aravuga amagambo menshi ariko nkamwihorera nkasenga Imana hakaba ubwo nsenze Imana ikambwira ati mugira ikiragi uyu munsi arazana none yasaze nkasenga bwe Imana ati Imana ndamucecekesheje mugize ikiragi nkamugira ikiragi akaza agatuza ntavuge rero tubana muri iyo nzu tuyimukamo noneho tujya mu y'ibyumba bibiri na saro nkiri kumwe n'uwo musaza tujyana mu y'ibyumba bibiri na saro ndavuga nubwo tugiye mu nzu noneho y'ibyumba bibiri na saro iriho inzugi ndaruhutse ngiye gufata icyumba cyanjye kuko hari igihe yicuraga akaza katumenaho amazi njye n'abana aho turyamye muri saro kavuga ati waba usa uryamye aho ngaho ndiraranye agahita afata ibasi y'amazi akaba yitumennyeho ariko nkavuga semana ubu buzima buzagira iherezo ubwo umugabo ari muri gereza nabona ku dufaranga nabo nagiye gusengera abantu nkajya gusengera abantu Imana icyo gihe mu buhanuzi bukomeye nkajya mpanurira umuntu ku wa kane nasubireyo ku wa kane nkasanga byasohoye bya bindi nahanuye nkavuga ati iyi ni Imana kumbe Imana iri kugira ngo itugaburire turye wa undi nahanuriye nawe yabona ukuntu byaciyemo nkaba agahita mpfunyikira agakira kamfunyikira kakawunga kankubita n'udufaranga titega kamoto ntako nategaga nahitaga ngenda n'amaguru nkavuga nti amafaranga nari gutegamo moto ndaza kuyaguramo udukara n'utuvuta ubundi turye kawunga cyangwa umuceri tugarutse aho ngaho aho hafi ubundi impano ufite n'izihe impano ya mbere nkunda niyo kubwiriza iyo ngiyo ndayifite kuko ndayikunda cyane iyo ninjiye mu gihe cyo kubwiriza cyo kuvuga Imana ndanezererwa nuko tugiye mu nzu y'ibyumba bibiri na saro ndavuga tuko byagenda kose noneho ubwo ngiye mu nzu iri hakuge ifungwa nzajya njya mu cyumba mfunge ndyame nsinzire nazajya ntuka azajya ntuka ndi mu cyumba cyanjye niryamiye ngira umugisha njya muri icyo cyumba nkajya funga koko akantuka koko ku babyeyi banjye wakabiwe wandaya we wakinyendaro w'ibinyendaro byawe ndabirera none wanga kumpa kuri ubwo busa bwawe mbese tubanaho muri ubwo buzima umwaka wa mbere urarangira arara ntuka ariko akatwishyurira inzu
akanatugaburira hakaba ubwo yavuze ati urumva abantu bose bari bazi ko ndi umugore we kuri boutique yarampamagara gati ngwino ufata amafaranga yo guhaha ubwo rero n'ukuvuga ngo abantu bo kuri boutique cyangwa abantu bo muri quartier bari bazi ko ndi umugore we ariko abantu bakibaza bakavuga ati se uyu mwana urumva kuki yashatse umusaza ungana na se ariko abantu bakaba batazi situation turimo nukuvuga ngo imana niyo yari situation turimo ndetse nanjye nitwe twari tubizi noneho tuba muri ubwo buzima abaturanyi bakaba bazi ngo bakambwira ati wa mugabo wawe ari hari kuri boutique nkamanuka nanjye nkamusanga kangurira fanta bakaba bazi nyine ko ari umugabo wanjye umubwira ati turarya iki akampereza amafaranga tugenda uhahe nyine abantu bose bumva batubonaga bari bazi ko ndi umugore we ariko nanjye sinabihakanaga kuko yari adutunze umuntu kwishyurira inzu umuntu duhahira ariko ariko nyine twagera mu nzu hagaya mbana nicyo kigeragezo umwaka wa mbere urarangira umuntu arara ntukamena hamazi umwaka wa kabiri urumva umugabo wanjye uri baramukatiye imyaka ibiri uwa kabiri nkwinjiramo ndihangana mba muri icyo kigeragezo imana icinzira ntangiza uriya mwana w'umuhungu mukuru mutangiza mu wa mbere ni ukuvuga ngo yatangiye 2018 nibwo yatangiye ejo bundi mu wa mbere ye yarize ubwo urumva yatangiye akuzi kuko nta bushobozi twari dufite bwo kumutangiza kandi urumva nago wari kubwira umuntu utari se w'abana unaduhahira gutyo byagenze gutyo ngo umubwire ngo abana barashaka kwiga kandi no guhaharagira ati bira binyendaro byawe ndabihahira none nubwo busabwawe ntagubuzana ngo umpereze ariko nkakataza mu buryo bwo gusenga akabyuka akajya mu kazi nanjye nkabyuka nkajya gusenga mbese nsenga imana mpamagara imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ndayibwira ati wa mana urashoboye ndayibwira ati wa mana we wahindura amateka y'ubuzima tubaye aho ngaho 2018 umwana arize ngize umugisha muri uwo mwaka ukirangira ntangiza n'uwa kabiri bagiye kwiga ari babiri nawe atangiye mu wa mbere atangira mu wa mbere umukuru agiye mu wa kabiri tubaye muri ubwo buzima tububayemo tububayemo uwo musaza tugomeza kubana turabanye turabanye akarara ntuka nkihangana muvandimwe wanjye akaza kunsura nkamubwira ntibimeze gutyo umusaza arara dutuka bugacya ntago njya ndyama sinasinziraga akenshi nasinziraga saa cyenda na w'inzoga zimucuranguye asinziriye iyo zamucuranguraga rero arekeye aho kuntuka nanjye nibwo nahitaga nsinzira kuko mva ntago umuntu yagutuka ibitutsi byinshi ngo agutuke ku babyeyi agutuke hehe ngo ubone ibitotsi buri gihe nahoraga nsinzira kuko urumva amaze imyaka ibiri ntaryama rero Imana igira neza umwaka wa kabiri ninjiye muri korali njya kuririmba ku Gisozi ndi mu Methodiste Libre njya muri korali ndaririmba ariko umugabo aracyafunze kandi turacyabana n'uwo musaza nkajya mu mirimo ya korali kandi tubana n'uwo musaza mbaho muri ubwo buzima kandi nkakorera n'Imana rero igihe kiragera umugabo arafungurwa umugabo arafunguwe kandi ndi kumwe n'undi mugabo uduhahira kandi utugaburira utwishyurira ninzi umugabo araje aje rero mushyira ku ruhande amubwira ntutahe kare mpamvu namubwiraga ngahagera kare nagira ngo aze kuhagera kare wa wundi uduhahira atarata tubanze tubivuganeho anga yo mageze buri gihe ndaseka kubera ko nibuka imana abagabo babiri mu nzimwe noneho haje ndamugira nti rero tubana n'umusaza uyu musaza araduhahira uyu musaza twishyurira inzu ariko sindyamara aradutuka nayo n'igihe yatumenaga hamazi tukiba mu nzu y'icyumba na sara ariko ubu nagize umugisha mugende imu noneho mu y'ibyumba bibiri urabona negeka hakugi ntago yabona uko amena hamazi none rero ugiye kubikiragi ufite iki nabanje ndamubaza nti ufite iki tuse wowe ava muri gereza ufite iki ndabwira rero ubu ngubu ngiye kugushyira mu cyumba urumva ngo ufungirane uyu musaza ntazigera amenya ko uri mu cyumba mugabo avuye muri gereza aje no mu yindi gereza y'icyumba ndamubwira ati urabona uyu musaza niwe uhaha niwe wishyura inzu ujye uceceka ntazigera amenya yuko uri hano mu cyumba
umugabo agiye mu cyumba umugabo amaze kujya mu cyumba wa musaza aratashye sinahabari ntiyamenya ko mu cyumba harimo umuntu namubwiye amakuru yose yacecetse amayirasi ngiye guhaha umugabo ari mu cyumba araryamye ndatetse umugabo arakareka iyo ashakaga no kunyarangira ngo arazimiraga noneho umusaza aratashye ari sararanze ko akunditse se muba muri ubu buzima ni ubu ngubu byaracobe nta kidutuka undi yaradutukaga katuminaho n'amazi ntubu byaratuje nuko akanduka ariko tukaryama umugabo tubanye muri ubwo buzima umunsi wa mbere urarangiye uwa kabiri urarangiye turi muri ubwo buzima uwa gatatu urarangiye turi muri ubwo buzima mbese tububamo tumaze kububamo icyumweru cya mbere gishize icya kabiri icya gatatu umugabo arangije musaza atangira kugenda tuvumbura kuko impamvu yatuvumbuye umugabo naramubwiye nti rero nimba ushaka ko tubana nawe urakurikira imana ni kuko imana yaradusigaranye muri muri gereza yaradutunze kuko tuba twarapfuye tutagira imana iyo ntegera imana ngo nsenge twari gupfa tugashira none rero n'ubundi nta kintu ufite ngwino twegera imana dusenge mujyanye mu itorero yize ku gice arabatijwe ndamubwira nti ngwino no muri korali turirimbira imana aje muri korali turaririmbye turacyari muri ya situation tuva gukorera imana tugatahira hejuru ya bya bintu tugataha kare kugira ngo wa musaza ataza kumubona noneho iki kintu kijya kinsetse hari igihe noneho twatahaga tugatuvuye muri korari dutinze tugasanga yatashye iyo twasangaga yatashye rero sasa kugira ngo mwinjize mu cyumba byabaga ikose noneho njyewe njyewe nkataha mu rugo urumva namara kugera mu rugo akanuka akanuka wandaya wewe wagiye mu bagabo mvuye muri korari bagiye mu bagabo bawe bakubyaje abana ubwo burayi ufite nta mugabo wagushobora nkatuza ubwo umugabo namusize hanze namubwiye ati wa wihengetse ahangaha ngiye kureba uko mu rugo bimeze ndaza kugutora nkasanga uwo musaza yasaze nkagaruka nkasanga imbeho yamwishe aho yicaye amuzi ati si umeze uti imbeho iranyishe mani tubuse ati ntago nta kuntu yarajya mu cyumba ngo njyane njyane njye kuryama ko imbeho inyiciye aha nkagenda nkumva nanjye ibyo nakoraga byose ntago umutima wabaga uhari mpamvu umutima wabaga udahari natekerezaga ubona asize hanze wihishe hanze kugira ngo batamubona nkatekereza n'uri mu nzu uri kuntuka nanjye tageti iri hehe kumucunga ko ahaguruka akajya mu cyumba nanjye nkajya kwinjiza wa wundi umusaza akabibama akanga kuva muri saro akicara koko nanjye umutima buri kanya ari kukubita nkajya njya kureba wa wundi isumeze uti hati imbeho iranyishe akamara nk'amasaha atatu hanze wa musaza akicaye muri saro noneho nabona amaze kujya kuryama akajya kuryama hashize nk'amasaha atatu undi akiri hanze cyangwa atatu n'igice cyangwa nari kunukira muri saro umugabo yarambiwe hanze noneho yamaraga kwinjira mu cyumba narahengera agatangiye gutuza umutima ukambwira ati umugabo w'abandi imbeho igiye kumwigira hanze nkiruka nkagenda nka kumureba nkamuzana twagera ku muryango amubwira ati kuramo inkweto noneho umugabo agakuramo inkweto nanjye za zindi zanjye nkazikuramo nkafata iz'umugabo nkafata n'iza nkamubwira tukandagire gake ntiyegere yumva ko hari umuntu winjiye akagira ngo ni ngewe nagiye hehe kwihagarika hanze namenye ko nagiye kwinjiza umugabo umugabo agakuramo inkweto gake gake tukagenda tunyonyomba namara kumwinjiza mu cyumba nkiruhutsa umugabo akambwira ati si ubu buzima koko tuzabubamo tugeze abatizwa turi muri iyo situwasiyo ariko rimwe rimwe kuri botike kuko twajyanaga guhaha ku manywa numva nyine yarankunze kuko yaramaze imyaka ibiri tutabona nari muri gereza numva we yaramparaye ankumbuye nuko ku manywa najya no guhaha tukajyana noneho kuri botike urumva kandi na wa musaza tujyanayo nkanamusanga akangurira fanta noneho kandi kuri botike bazi ko ndi umugore wa wa musaza noneho baramubwira ati se muze
ko hari umugabo w'umusore ukiri muto ugizana hano n'uriya mugore wawe guhaha ku manywa tuba ari kumwe n'icyana cy'igihungu gitoya kiba gihamagara ngo papa ubwo ni uwo mwana wanjye wa kane urumva nyine n'isi ati uriya mugore wawe bimeze gute noneho umusaza urumva ko yabimubwira kuri botike atangira kujya aneka atangira kujya aneka rimwe aza kutwumva atwumvishe turi kuvuga nijoro urumva nyine kubera ko yinjiye mu gihe cyo kutuneka yarahengereye muri ya masaha y'ijoro cyane urumva twaganiraga muri ya masaha y'ijoro cyane duhengereye ko yasinziriye nawe rero aza kutwumva amenagura ibintu imbabura aramenagura ibintu byose arabimena ariko ndamuhakanira ntawe rwose nta muntu ninjye wari urimo usenga ubwo wanyumvishije ndi gusenga kandi umugabo arimo wakeye ku wundi munsi wa kabiri asangana mufuri y'inkweto n'imyenda imyenda ndayinjiza mu cyumba inkweto nzibagirirwa muri saro azibonye ataha ati bya bindi bavuze ati singize inkweto z'umugabo nahubwo yatireka reka n'umukanishi hano duturanye nawe mufuriye tinafuriye umukanishi tinone imyenda yayijyanye inkweto arayiba inkweto arazibagirwa ndazifata ntihubwo reka nzimushyire zitanankwegera nzivanye aho ngaho njya kuzihisha mu kigunda ariko urumva icyaha ari kukimfatana ariko sindi kubyemera burakeye njya kuzitsimbura aho nazitsimbye ndazizana ariko biranga n'ubundi bya bindi turi gukora by'ubusa noneho aza kubimenya ko mufite aradufata aranatubona atubonye rero araza tudahari asohora ibintu byose byo mu nzu agurira abana amandazi urumva nk'umuntu twabanaga mu nzu agurira abana amandazi bararya barahaga ubundi basinzirira muri saro ubundi arangije asohora ibintu byose byo mu cyumba imyenda yacu ibikoresho byose byo mu nzu abishyira hanze ubundi arabicomeka abitwika ibikoresho byose aratwika n'imyenda nuvuga ko twagiye twambaye niko twagumye twambaye iby'abana ibyanjye n'iby'umugabo twese arabitwika dusigariraho dutandukana gutyo nuko twatandukanye asize ibintu byose abitwitse ubwo rero twinjiye mu bundi buzima bw'ishuri bwo gusenga n'ubundi nta n'ikintu na kimwe dufite ariko ntago bijya bimbabaza njye mbona yuko ari Imana icyo gihe hari abantu bashobora kuba badukurikiye bazakenera nimero yawe bazutange nimero yawe ya telefone 0 7 8 40 40 nanone 2 3 5 ufite abana bangahe ufite abana batanu bariga oya ye babiri nibo biga ye uwa gatanu ni mutoya abandi babiri uwa gatatu afite imyaka 9 azayuzuza muri uku kwa 7 ntago yiga uwa kane nawe azuzuza 6 muri uku kwa 9 nawe ntago yiga uwa gatanu waracyari mutoya mama abakunzi bacu hari ubwo baze bagira umugisha bashobora kuzakuraho umugisha ukumva wenda arakubwira ati uwo mwana utiga ndamurihiye ukabona abaterankunga ubuzima bukabasha kugenda neza impamvu mbikubwiye vuba vuba urabona twakoze ikiganiro kirekire ni gutekereza ko iminota yadushirana tutaragira wenda ikintu twisabira abakunzi bacu nkanjye njye nyirizina njye ubasaba wenda bagufashe kuko urya Imana igucisha mu bikomeye kugira ngo uzakomeze abandi yego niyo mpamvu Imana yaguhaye iryo shuri uricamo ubu ngubu turi kwiga aye hari abantu bashobora kubona bari turi gukora iki kiganiro bakavuga ati se burani iki iki tuba turi kugira ngo twigishe ababirimo uyu munsi bamenye ko kuba babirimo ntago bizahora ari byiza yego babivemo kuko nta kiza cy'icyaha yego tudatinze aho ngaho n'ubundi uko byagenda kose ndashimira Imana Imana yankuye ku rumogi ye imaze kumpindura maze gukomeza